Iminota cumi n'itandatu muri studio za BNBFM umwezi mu bice bitandukanye reka tubanze tubabwire ngo Pasika nziza Scovi none se uzi ngo umuntu wanigiwe mu rusengero ntibamubwiye batika tujye mu nzu y'Imana ati ni inzu nk'izindi urakoze nyine urakoze wagira ngo se ko nde isubizo wari wampaye ushaka ko nkusubiza ndena ntikinyuze ariko ko ntacyo nari naguhaye iserekanyirwe n'icyo mpaye mudukurikiye kuri 95 n'ibice bitatu ni BNBFM umwezi kuri TuneIn cyangwa application ya BNBFM umwezi ubwayo ushobora gukoresha ubwo buryo ukurikira ibiganiro iki kiganiro ariko mu buryo bw'amashusho turi kuri YouTube Live azize indwara ya stroke nkuko byamakuru yatanzwe n'abo mu muryango we yavutse ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatatu mu gihe kimwe 1944 amashuri abanza yayigiye Rurindo ayisumbuye yayiga muri College Kristo Umwami I Nyanza nyuma aza kujya kwiga ubuvuzi bw'ingingo mu Bubiligi mu ishuri ryitwa ISCAM mu gihe kimwe 1900 gusa yaje no kujya muri Congo yabaye muri Kongo igihe kigera ku myaka hafi 10 ayo makenye yarayashatse pe nyamafaranga yayashatse wa numva ko yafite nivuriro yarafite ivuriro rivurirwamo abakinnyi akaba umuzamu bakamushota imipira yo mu nda hakaba intambara muri Afurika gahunga zimwe izindi akazirokoka akaba kiri hari kuri 77 arakenyutse kuba mukunda arashaje kuba mwumvise yabonye cyo gukora ibigwi aryo we nturumfana wa Rayon Sports ndekareka yari umunyezamu niwe wabaye wagiye mu izamu ry'ambere iyo nabuze icyo nkora mfana Kiyovu Rayon Sports ijya guhindura akaguru urumva nk'iyo nabuze icyo nkora mfana Kiyovu akasha mutegereze ke ni sejo kuwa mbere afite undi mupira se kubera mbimenya gakiya cyakoreje oya ntagafite undi mupira match igice cya kabiri kizabera muri studio yewe kuwa mbere mu kiganiro cy'abakora mu igice cya gatatu niho kizakinirwa muri studio nabonye ijambo ndari gusoma mikorofone z'abanyamakuru
urumva mu nkuru zose yakoze izi minara yakoze izirimbi yakoze izabarwana ziri imbere gaziro kubiri hari hari abasondeka ariko z'abantu basondeka bagasondeka nabapfa imva bakabashyira mu mva banusuyeho ariko hari n'ikibazo cy'uko ngo bajyaga kuziragira mu ihene byari byinshi none umunyagwa koko yapfuye kare ngayo nguko kera uyu mwana w'umuyahudi turimo twibuka none ngo yigeze kuba yajyanye na se mwene Maria na mukanyina Yosefu ugize utaburya bavuga mwene Yosefu umwana n'uw'umugabo wenda kuko itegeko mu Rwanda rivuga ngo umwana wavukiye mu rugo rurimo umugabo aba ari uwa nyiri urugo aba ari uwo mugabo mu Bayahudi se ho bimeze bite mu Bayahudi ngira ku bwene gihugu ubuhabwa ushingiye kuri nyina ubwo rero ni mwene Maria na mukanyina Yosefu cyangwa nuko se gabara tubwiye ngo yamubyaye ari isugi asimba beshya banditse ibitabo n'abambere oya ngo nutarasama mu cyaha bisobanura wasama mu isuku urumva bivuga ngo umugabo n'umugore gukora imibonano mpuzabitsina akavukamo umwana deja mwamwinjiye muri produit irimo icyaha yego n'umwanda iyo bavuze ngo nutarasamanywe nuwasamanywe isuku ni ukuvuga umwana uvuka mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose butari ubwa Yesu ariko abavutse mbabwiza ukuri kwemera ni nko gupfa kwemera ni nko gupfa kandi gupfa nta mahitamo wisangura aho ugapfa uzi ngo Celestin nta kandi kazi yarafite ko gukora uyu munsi kuki yapfuye kuwa kane ariko nta mahitamo kwemera ntayo umujyi wa Kigali ugira utya urihandagaza uti haraba turafunga umujye muri siporo none uyu munsi se cyangwa ariko kangu bwiza ukuri nabonye umugabo uyobora umujyi na bene wabo kuntu iwabo nta nubwo baturiye umunsi igiti kuko baturiye umunsi igiti bajya bamenya ko hari abakristo bajyaga bahaca ku munsi igiti bajya mu misa ya pasika cyangwa andi materaniro hari mu gisibo icya pasika ntari no mu cyakindi cya ramazani ntaho ari mbese umugabo ibyo ari umwana mwita ntaho batuye ndasuhuza jiri muramukije ubona cyangwa uramukije yewe waramutse aramutse bwake pasika nziza kuri twese halo yego pasika nziza kuri twese ni nde wacu ndiyone ndi hano Kacyiru yego urinde ashobora kuba izina rye ataryibuka iyo izina ryawe uraryibuka hataracya neza waryibuka rata nagira ngo mbabwihe kubika ngwiki halo yego kubika ni mwongereho n'umuhungu w'umunyezamu wakiniraga ngo ikipe twari tukibika ntabwo bapfu turabarangiza muvane iyo nkuru nyumvise bwa mbere ntibuki yumvase ubu nyumvise urakoze rata yego ye utinde umuzamu w'ikipe yewe ari kure pe uyu muntu afana ikipe ya Rutsiro noneho hagakoresha rezo ya Rutsiro ari Kacyiru niba turi no kubika ariko nanone hari nubwo nuko uyu ninde warutara mumenye se umuzamu w'ikipe ya Rutsiro abafana ba Rutsiro twebwe ngo inkuba zasaguza twagize ibyago bikomeye urumva ko yarako Rutsiro twakajira amarondi inkuba ntizikubite umuzamu ngo ejo yazize impanuka ewe ni impanuka abe nkuba nibo batakiboneka uyu inkuba twakajije amarondo ariko none izindi inkuba zasaguza dusigara turi abafana ba Rutsiro buryo iyo dusesekaye ku kibuga inkuba zasaguza twakubitereye i Kigali tuyikubitira Rutsiro inkuba zasaguza sha twaraho nawe uramuriye azize impanuka yari umwana w'umusore mutoya mu by'ukuri wari ugishobora kwikebuka agakubita umupira urumva umuntu w'umuzamu abagifitemo imbavu nigeze numva baserereza harya hariho umuzamu witwa Kimenyi yego Kimenyi hive izina ndumva ndi ngo yarongoye vubaho najyaga numva batayifa ari bo barimo bavuga bati uyu muhungu atarashaka umugore yarizibukiraga akagara umupira atari ko ronagira atya imbavu ntiziveye ati niba rero iyo washatse umugore hari imbavu zisigara mu rugo ukajya mu kibuga ntabwo tubizi ariko n'ubundi abemera Imana bavuga ko nyine Imana bamukuye mu rubavu nubwo rero abashaka umuzamu bari gushaka umwungirije kugira ngo nagera aho urubavu rwa kabiri rwari bukore haze umusimbura uwo mwana rero w'umusore nawe nyagasana mutuza heza
aruhukire mu mahoro nyina apfuye ari muto. Mm, ubu iwabo bararimba ngo agahinda karakanyagwa. Mm, wasanga ariho bari banitse rikaba ritavuye. Pfusha umwana ugana kuri yuzi ngo sishyano. Hanyuma siporo harya ati siporo rero barara turi buze twese muhanda tugasanga polisi yakubiseho bariyeri nk'izakiranga muntu. Ariko ngo baryame bicure bibuka ko ejo ari pasika. Kandi hano mu Roma akuri ubutaka butagatifu dutuyeho ntabwo wamukira gufunga inzira turi bujye mu misa ya pasika. Buriya rero niyo mpamvu ubona umuvandimwe ngo umwana yaguye mu ruzi ngo yarafashe igishirira umugabo akijugunyamo kiti kwa kundi kiba kizima. Atayo nayo wigiranye na w'umwana naza uramubona. None igihe umujyi wa Kigali waduhereye utubuza kujya ku kazi utubuza ibyari byo byose ngo barajya muri siporo haje pasika nayo bigiraga ko bayikuye hose batanze itangazo nka saa sita z'ijoro twicuye mu gitondo dusanga itangazo rimanitse. Erega buretse kwihuta dore hari abantu bagera processeri ubwonko ufite processeri ntoya cyane. Icyo gishirira uwo muntu yarabwiye amazi ati ibyo nibyo wigira ariko uwo mwana w'abantu uri bumuzane. Niba bati buretse nyina w'umwana ze ubuse uritakisha nta yema gashirira ndi se nyina w'umwana naza. None rero na prudence yari yatuzengereje prudence cyangwa prudence yewe nta abundi ryo zina nta nubwo ari iryase ni prudence ariko si prudence kereka niba utavuga umuyobozi w'umujyi wa Kigali ntabwo byangora cyane ko mu bantu babatiza simbamo urumva agira atya akajya duhimbira aho umufunga umujyi mujye muri siporo mwiruke n'ubundi bakoraga siporo ibice bikorerwamo siporo aho najyaga nca n'ubundi bafunze abantu baruzuye kandi ntibafunze. Ariko uyu munsi kuko hari ukwemera gusa nko gupfa na leta idafite icyo yatinyukaho papa sha barasuzi ngo batinye ntuza deperi adeperi bafunze umushumba uyu munsi bakaba barimo bagabana amafaranga uzi ngo niyo batinye ngo rubanza bagiye kurusubiramo bakaba bagiye gusubiramo imanza uzi ngo batinye gitwaza barega se ngo ayo yari afite yajyanye Amerika yaguramo urusengero rwa uzi ngo baratinye amasazo se ku buryo ariyo mpamvu noneho bazavuga bati dufunze umujyi nta muntu wemerewe gusohoka ku munsi wo gusoza iki harya mu nyibutsa abasilamu iyo bashoje ku Ramazani nibyo batangiye kurya guhera subuyi kugeza nijoro bazabikinisha ko bafunze azanase barayifunze se barayihagaritse babujijiye mu gitondo izindi zose ubuziravuze ubuhuha aho mvugira bafunze irya mu gitondo iradukangura kandi buryo uzatinya umwana w'umutwaro uryamye arebaho umusigiti ureba harya zandangura amajwi ziba zireba. Itangazo barimanuye bararibika bazana ngo kizaba ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu. None se ubundi bari barimanitse bigeje ko pasike hari pasike ni itariki. Niyo mpamvu nimo nkubwira ngo muri biriya biro by'umujyi wa Kigali abantu bose baro kandi buriya baranahazwa ubu hari n'abaraye bateye pasiko bajya mu misa ariko ntabwo bazi ngo barajya gukora iki. Cyanze ni uko umwe mu bandikaye amatangazo yemera ibyo kuwa gatandatu yemera isabato ntabwo ari nacyo kibazo none se niwe uri sinya uzi umuntu witwa visi meya yaryandika ariko ntiyarisinya harya ngo ashinzwe imyubakire n'imiturire n'ibiki byose n'ay'amazi y'umujyi wa Kigali yabuze aho hajya byose byose ariko arikesha amaguru ye byose mpabwa n'amaguru si umunyagaturika buri cyangwa ni umudive iriya nzu ishobora kuba nta mukisi tubamo undi ariko ntacyo yajyaga gukorayo kandi yajyaga gusenga shaho byihorere bukera umuntu wese yaravuga ati ubu hari umuntu urimo gusaba hari umuntu urimo kwandika ibaruwa isaba burusi ijya muri ekirene. Waramutseho waramutse neza avuga neza cyumweru cyiza na pasika mwiza kuri twese twaza wabonye bucya cyokora nkunda ukuntu ubwenge bwakeye ndora nibyo uragira ati buri bintu bigira uko bigenda kandi bigaca mu nzira nyazo kugira ngo hataza kugira ikibangamira ikindi siporo yabaye isubitswe kugira ngo izaze ubutaha
Karuta kandi karaka. Niyo mpamvu bandi tutangaza ari utinya utinya rugomba kuza kumenya ko ibintu biza kugenda. Ngo twese twabyitse tubana ibyo bintu byahindutse. Nyina tabyaga kureto naga kabutura n'agapira ahubwo nungwe no gusanga siporo bayihagaritse. Bayihagaritse wagiye kuyikora barakugarura ko rubanda mu ruhanya. Ko abantu bari muri siporo ntabwo ari y'umugi ni yawe. Wowe yikora. None se kare cyo twe dusanzwe twaramenyereje nje ndinde yo kuza kuba navuga yuko byo bintu batabonye yuko bikwiriye. Oya. Wowe kora siporo. Ubundi itangazo ry'umugi wa Kigali naryo uzarisome ku ya mbere. Ubwo nabwo tuzajyane n'icyo gihe babihinduriyeho. Utagiyeyo se hari uwo wari wabona baza gukura mu rugo nk'umuganda ntuzajyeyo. Nkurikije uko babikora ahubwo mba mbona bimeze nk'uko uziko uko siporo ishishikariza irenze uko umuganda wudushishikariza. Oya ibyo byo ni ubuzima. Abashaka ngo mukore siporo mumere neza. Ko ntayikora se mbayiki ariko nta n'uwo bafunga. Oya nubwo uriho urivugura uriho urayikora. Ugerwa n'uburyo umuntu ayikoramo uburyo nawe udakora siporo iki ngingi ubu nose kuba idakora kuba bayikuyeho hari utaraza kuyikora kandi ibintu bikaza kurushaho kugenda neza. Ibyo bintu bimbariza umujyi wa Kigali ngo bagira nomero bahamagara zitishyura. Niko siporo irakorwa kandi abakora akazi bakomeza bagakoreka nta na kimwe kibangamiye ikindi apana kuza kugira ibyo baza kubangamira kubera siporo kandi ubundi nubwo bahinduye itariki ariko ntabwo bahinduye umuntu n'ubundi baje kurara apanze gukora siporo. Ngayo nguko bigiye bigenda gusa aricyo byajya babitwanya mbaza nkubaze mu by'ukuri koko bigiye bigenda n'ubundi siporo wambarije wa mugore mwiza gukora kuri stade siporo irimo irakorwa korosi ziri gukorwa hano mu muhanda abantu bari kujya mu misa abandi bari kujya gupagasa buri wese icyo akora rwose nk'uko bisanzwe mbese murimo murakoresha ijambo ryitwa urujya n'uruza hakaba ari cyo ariraza kubanga amasi rirabangamira abanebwe bategereza gukora iyo umujyi Daniel wirirwe nimo mvuga ngo ibya siporo baze kubaza wa mugore mwiza ntabwo twamuhuriyeho gukora kuri stade ku kibongereho mwiza none se tuvuga ko ministeri wa siporo hari umuntu wewe ko ari mwiza ubona nkuru kwa vusindurya ko nta muntu wewe ko ruzi kwiruka sindukunda pe ariko iyo bavuga kubijyanye n'uburyo rukozemo uburyo rusa batararubaga uburyo rwiruka ntawe ubihakana aho ntabwo wakiri kuba siporo iyo wowe nabi ntibikuraho kuyiyoboye ari mwiza kuba mu Rwanda tutagira siporo amakipe y'abagore n'abakobwa mu gihugu cyateje imbere genda ejo bundi umwe arabibonaga babibwira perezida ari muri Jamaica bamushimira rwose ikorwa yakoze kugira ngo abagore batere imbere ntawe uyobewe ko muri ministeri ya siporo imikino y'abagore n'abakobwa rwose nta gaciro ifite ariko ntibikura ko iyo ministeri yowe n'umugore kandi mwiza mu gihugu kandi cyateje imbere abagore abagore se barikora iki ngo bateze imbere siporo nyine ntabwo bishyura igihugu ntabwo mbizi ntabwo bikuyeho ko amakuru yansanze kunze bari abantu bo kunze ashaho tuba turi abantu b'injaro buharu amafaranga atangwa n'ibintu by'ibishyirahamwe ngira ngo by'isi n'iki ngo yo guteza imbere siporo y'abagore ntibikuraho ko Ferwafu yakira ariko ntayo kudatera imbere kwayo ntawabitwerera ubukene rero ariko urumva ibyo byose kuba bidahari ntibikuraho ku munyangara niza kandi izina ry'umuntu nishya no buryo so nakwanga zakwita uko abonye ariko umuntu ntago yakwita munyangara ngo nguze nguri ibihugu buryo bigaje bikaba uko byakabaye umwe honorable bampore iki yigeze ajya muri Rwanda de arangije abwira abo ikinyarwanda se ntinyiri ikinyarwanda arangije arababwira ati abana b'u Rwanda kuri ubu ngubu basa n'abiyingoma uzi ngo usibyo wenda ati kandi abubazi no kwita mutagira ngo hari abakita babampore iki na usibyo wenda ko umuntu abatashatse no gukoresha ubwenge nkaho ntabwo nakoresha kuko nabukeye yamfite ndimo ndashaka ko nza kubukoresha ntanyira kuvuga ku ngendo za perezida kuko hari birasaba ko mukoresha aho kuri bamuri iki kamivuga uko mbitekereza ubwenge uko bishe mbese mbe bavuga irije uzi ngo yarabeshye abana basa n'ingoma uzi kubona bavuga neza ureshya utyo akagira umugore ureshya utyo bajya kubyara akabyara umwana ukina basket akamanika muri ya panowa atite hejuru basa n'iyubu
Uzi cyabaye? Bare yabana barya barya magi bakarya imboga bakanywa mata. Kandi ku ngoma y'ubu ntabwo nkwebwa nkuko zorowe. Anwebwa nkuko iwabo babishatse. Tibita ku mapfa yateye inka za rumanze n'izatetse bamaba umwana aranywa litre ebyiri zo ziranditswe umunsi. Zaba za rumanze zaba zararwaye za ndwara z'uburenge barayanywa. Nimuna byumva? Nimuna byumva. Inka zirashira bakabahagira inka. Mwaramutse. Halo. Ubaramutseho? Kana tawuraho. Turi bugukire ko ndeye buje utoroshye. Halo. Ye waramutse. Ninde ufite telecommande yawe ngo agukure muri Roland? Kana tane we. Kera. Gira amahoro, gira amahoro. Eh tuyagirane. Kanya. Ye. Nishimiye kukumva. Eh komera cyane. Uragira ati faranga numve utangira kuyandimba y'ifaranga. Wayiririmbye se ko yagiyeho kanyagwa kayasiga. Ane rya mbere rikanikurikira cyangwa ariko abamotari ngo mumeze neza muri iyi minsi. Ariko urashobora nende meze neza. Ni wowe. Wen icyo navuze sinavuze ko muhagaze neza ariko kumera neza mumeze neza. Wose turi muri Eden ya Adamu. Neza ni impamo ya Mungu. Urakoze nyagasana avuga kwigira. Papa Messi. Wowe ngo ngo amashyira hamwe ubu bariyo bari ku mujyi wa Kigali baragabana amafaranga. Urumva? Wumva siya ngo numva atari yavugaho se. Papa Messi. Karamu musaza. Murimo muragabana amafaranga. Ngo yabamotari murayagabanira. Ngo bagabanira eso. Mu makoperative barimo baragabanya amafaranga urumva makoperative yari 100 arimo arabatandatu amafaranga ari mukaza. Buri motari bari kumuhaya. Buri motari ngo agiye gutaha naye. Ewe, cece. Ubwo warayizamuwirira. Yendimo ndaguha itangazo ngo mugiye kubona amafaranga. Bizahoraho. Umugabo wumvise amafaranga. Uburugwiro rwajya rwaboneka sasa. Ye yaragiye kunganirira. Reka tubanze dutumike noneho tugaruke nyuma y'ubutumwa bwaba badutumye. Ugurisha yerekana ibyo afite ni wowe unguka byihuse n'abakiriya bakamwiyumvamo. BNB FM umwezi amaremba.
rya genocide bigizwe na 51 n'ibicyenda kwijana gupfobya genocide amadosiye 12 bingana na 23 n'igice kimwe kwijana ingengabitekerezo ya genocide amadosiye 6 bingana na 11 n'ibice 4 kwijana ubutumwa dutanga ubutumwa n'ubundi bwo kubwira abantu ko bagomba kwirinda ibi bintu by'ingengabitekerezo ya genocide bakabigendera kure amagambo asesereza ibikorwa byo guhohotera abacitse ku icumu bigahagarara ndetse n'abagerageza kwisunga cyangwa kwisha inyuma ya social media tukaba tubihanangiriza turihanangiriza ababyeyi banze kureka iyo ngengabitekerezo ya genocide turabasaba ko nibura bareka niba bo byarabananiye kuyireka bareke kuyohereza mu bana babo BNB ijwi ryanyu the real talk Ni kiganiro iterambere ryanyu riza ku gasongero ka byose. Tugeze ku isamo yazirenzeho iminota 47 muri studio za BNB FM umwezi muratwumvira mu kiganiro The Real Talk bavuga neza Jonathan Mutesi Scovia. Telefone zacu ziri ku murongo 0788 29 99 99. Hari haciye kabiri nshobora no kwiyibagirwa ariko kuri Twitter, Instagram na Facebook hari post y'ingingo zitandukanye tujye kugira turi kuganiraho nuhaca uratanga igitekerezo inyunganizi cyangwa se kubyumva cyangwa se namakuru birashoboka ushobora kandi gukoresha YouTube turahari live ukadukurikira kuri BNB FM umwezi nuko rero uwo mumaze kumva ni Dr. Murangira Thierry uvugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yari ari kugaruka ku ncamake yuko icyumweru cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 ubwo turacyari mu minsi ijana yo kwibuka ariko muri iki cyumweru twibuka ku nshuro ya 28 bakiriye kese 54 z'ibyaha byakozwe birimo gupfobya bahakana bagira gute ariko kongeraho ko zigabana kugereranije agereranyije n'izabanje yego Yirango hari sinzi niba abantu bari buvuge ngo ingenga bitekerezo ya genocide ukurikije uko amateka avuga uko genocide yigishwa biragoye ko imyaka 28 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ihagaze ni mike kandi cyane gusa ntabwo ari impamvu yo gutuma ukora iki cyaha cyo gupfobya yumva ko cyangwa gukora ibindi bikorwa bigamije ukomeretsa abarokotse cyangwa abanyarwanda muri rusange abifitiye uburenganzira kuko imyaka ikiri mike Haba kuri ngiyewe nari ngiye kuvuga nti ku myaka 28 yose iri tegeko rihara abantu barizi niba imubabaro n'agahinda abarokotse bafite abapfuye bo n'agahinda kabakiriho n'abazakurikira ibi byaha n'ibike 54 kuri ngewe si bike njya nirinda kuvuga ku bushakashatsi ko nta bundi mba nakoze ariko nyine abahanga mu bushakashatsi nibanyumva ntibashyiremo ubwenge bwinshi bwo gutekereza ko hari ubundi nakoresheje ubwenge babifata uko babyumva iyo turimo tuvuga ikigereranyo cy'ubumwe n'ubwiyunge tukagihuza n'ibyaha bishingiye ku ngengabitekerezo ya genocide tukabihuza n'ibiganiro abantu bagirana no kwishishanya kuba kukiraho inumva njye ko ntazi icyo bashingiraho bakora ubushakashatsi mba numva imibare ikiri hejuru kuy'ubumwe n'ubwiyunge dufite abantu hano bahagarara ku maguru abiri akavuga ati yewe nta mbabazi ndabona nta nubwo nzi ko nzazibona zo guha bakoze genocide by'umwihariko abisha abanjye ntabwo nzi ko nzazibona siwe twashi abo niba twabonye 10 cyangwa 30 bavuga ibyo bakemera kuza kubivuga mu ruhame abataraje se banganye ese ubundi wa mugani hari ikiganiro nakoze nshyiraho akantu kuri Twitter umuntu aranje araza aravuga ati giye no kugeza ubu ntabwo ndamenye imbabazi Kagame yahaye izi nterahamwe aho yazikuye zariza buri wabo bari bafite imbabazi zingana zitya yarazikodesheje barazimukopye tuzazishyura nazo ariko ngo hari umwana utarariye iminwa arabimubaza rero izi mbabazi azikura ariko njyewe icyo nemera kuri politiki ya leta
dukwiye kwigisha abantu ko gutanga imbabazi na amahoro. Sibyo? Ariko cyo kuvuga ngo ingengabitekerezo irarangira. Numva ngo utegura genocide. Abanza kwigisha. Ugiye kureba gutwika amazu gusenyera abatutsi bahungaga 59 muri 62 73 Habyarimana yateye kudeta n'abanyeshuri birukanwa n'abakozi ba leta b'abatutsi basezerwa ibintu byose none ukambwira ngo ibintu bya 59 bigakura bikageza 94 bagakura genocide isa niyakozwe ngo murashaka ngo kuva mu 95 kugera 2022 ngo iyo mizi birimbutse ntabwo bikunda igitangaje sinzi niba Thierry kuko nawe ari mu bantu nabonye muri iyi minsi ngiyewe nawe telefone yangi ishobora kuba iye yangi hamagaraho kanda yesi yitaba arabiye nge ntabwo bikunda ntabwo arabasha kubona buto yitaba yangi ariko hazayibona gena shaka nta network ifite scove birumvikana rega mba tuba dukoresha network aze pfiriya i Palestina bi Yerusalemu baba bari ku minara bari hafi no murugo baba bari abantu i Yerusalemu bakoresha iminara isobanutse kuba bitaba byo bifite ishingiro ariko twashaka kumenya nubwo avuga umubare bari mu kigero cy'imyaka ingana iki abari mu gihe genocide yakorwaga bari mu bayikora nibandi imibare yabari bafashwe yabare ibi byaha 58 nabine ngira ngo byakozwe nabandi nibandi kuko urumva kutubwa ngo hari byaha 54 iyo na announcement ni itangazo habwa ari inkuru akwiye kutubwira byakozwe mu byiciro bite hari abagore bari mu kigero kingana iki bari hagati y'imyaka 33 na 63 kugira ngo twumve ikirimo kuba duhita twibaza umwana ufite imyaka 30 umuntu ufite imyaka 30 igihe genocide yakorerwaga abatutsi yabaga yari afite imyaka 2 ni 53 bakiriye dosiye 56 ya uwo muntu ufite imyaka 30 uyu munsi ukekwaho icyaha cy'ingenga bitekereza genocide genocide igihe yabaga mu Rwanda yarafite imyaka 40 yarafite imyaka 2 waro ufite 63 yarafite 32 noneho turebe ni ingenga bitekereza ishibuka cyangwa ni yizwe kugira ngo abantu nibanatekereza bibaze ngo ninde ufite ingenga bitekereza sinzi niba ntabwo ari stati ntabwo ari ubushakashatsi yakoraga ariko kuba bamenye umubare w'ibyaha bagombaga kumenya byakozwe n'abagore n'abagabo byakozwe n'abasore n'inkumi oya barabizi kuko waje kurega ntabwo yaje mu ishusho itagaragara nyine ntabwo baduhimira dosiye zabarezwe nyine iyo ngira amahirwe akanyitaba kuko naramwandikiye SMS n'ubu atarasubiza naramuhamagaye n'ubu ntagarasubiza nawe nabonye ari yaje mu kiciro cy'abarimo kutugora muri iyi minsi kandi atanga makuru wa aza ashaka kuguha makuru ntabwo ashaka kumubaza makuru ibyo nabyo ntabwo biri feya muri ngo rero abaje kuguha itangazo kuka makuru kandi muri principe z'umunyamakuru ushaka makuru arakubaza kandi kibabaje principe yitangaza ndarizana ryanditse kibabaje amatangazo ya ribu ntiyishyurwa ubembaze ndabizi no navugaga kuri ibyo bibazo nibaza kuko ikiganiro cye nagikurikiye muri Arabi nakurikiye n'icyo yakoze kuri Royo the same avuga kuri iba ariko yananiwe kuduha ibyiciro sinzi niba umunyamakuru ruko atabimubajije cyangwa ariwe wanze kubivugaho ariko ingenga bitekerezo ya genocide uko bigisha genocide namwe muragorane ejo ni mubabujije ngo kubabereka abafungwa arabatwerekera iki twe turashaka imibare nta nubwo dukeneye amazi ya yivuze ari dosiye 56 zirimo iki ibyaha bwoko ki ingenga bitekerezo bikoze bite byakozwe nande ntabwo kikomeje kumwunganira da wikuye mu rubanza abo bavuka babaho nabo nibizo naza kwirangiza urumva ni ukuvuga ngo uwateguraga genocide arayubaka irangiye gukorwa aha ba hariho faze yo gusiba ibimenyetso no guhakana mu buryo bweruye iyo birangiye rero gusiba ibimenyetso bidakunze nk'uko mu Rwanda na runi n'ahandi hose bemeza ko genocide yakorewe abatutsi naho hari nk'ikibazo kukibarindira ko ibyabaye mu gihugu ariro niza kubyemeza oya igihugu kiba cyarabyemeje ukwabyo ariko runi nayo n'izindi miryango mpuzamahanga ikaza gukora ubwo bushakashatsi no kugira ngo ibishyire mu cyiciro ariko ngo kubise ninde wo kumenya uko baba bayuretse wewe wakubiswe ariko ni nge utaka uhurura sanga ntaka abanyarwanda rero ntago tweze duceceka muri iki muri iyi nkuru ndahita njyamo ubusanzwe sinjya mba mu nkuru ariko handavuze ngo abanyarwanda ntweze duceceka
mu nkuru ndimo akanyenyeshe njyamo ariko iyi byo rero birangiye aba bateguye genocide bakayishyira no mu bikorwa banga ko igitekerezo cyabo cya genocide kikirimbuka ngo gipfe bakakigisha abana babo nabo bakuze bayirebaga genocide bari mu myaka 18 bashobora kuba baranayikoze bakayibigisha babana bakayigisha bavuka kuburyo usanga igitekerezo cyo gukora genocide yakorewe abatutsi kidashobora kurimbuka mu myaka nka 28 ahubwo ugereranyije n'izindi genocide zabaye ku isi iyo mu Rwanda bayijimije vuba bakoze ibishoboka byose barakamura vuba vuba aho tutarimo kubona tutigeze tubona abantu biceye hano ngo abaturage batuye aha bavuga bati kadutere runaka wasigaye tumwice warokotse habayeho kuzimya mugani wawe vuba bajimije ibyo nabyo byabaye none se bajimije abacengezi intambara y'abacengezi bakoze hagati ya 95 na 98 nkunze kukoresheje ijambo ngo intambara y'abacengezi ntabwo wise genocide abacengezi bakoreraga abatutsi kuko kugira ngo ikintu kijye kuba genocide hari mapping ikorwa bariya bari abacengezi nyine ariko bari bagikomeje umugambi n'ubundi iyo bateraga kubera ko iyo bateraga bicaga abatutsi barokotse bagamije gukuru umutima burundu umututsi wese hari wasigaye yego nibyo ariko noneho ntabwo twabonye umusozi wibunaka abaturage bamanuka ngo bajye guhiga uwo hakurya abaturage hari inyeshyamba ingabo zari zitsinzwe n'ibindi iki kintu rero kirakura kigakomeza uyu munsi dufite abana bataragera imyaka 20 bafite ingengabitekerezo ya genocide kuko ntabuzukuru bantuza n'umwuzukuru wa ntuza kuko na se ntabwo yaba ariwe waremye ntabwo ariwe waba ariwe wari fondateri nitugera hano imbere ndaza kukumvisha Dr. Uwamariya Valentine bamubajije ikijyanye na gahunda hari kugira ngo amateka yigishwe mu mashuri arangira aravuga atagomba kwigishwa ko ariko nanone no kuba maso tuzaza guteranya abana n'abarimu hanyuma rigatsi bose ko yavuze ko umwarimu utayigisha adakwiye kuba ari umurezi n'ubundi ibyo ntabihakana ariko naho naho numvise ko hakirimo ikibazo zanijwe rye kuko njyewe mbonye iyo koti y'umunyamakuru ari igatsibo narababaye twaza kuri camo kuko iminota iharasigara iminota mike turaryumva hakurya urumva ariko ndariza narababaye aravuga ngo umwarimu utigisha amateka uwo usaba kuyigisha we ninde ako se bababajwe n'iki n'umwarimu n'umwarimu nyine wangajwe na leta hanyuma kandi ahubwo ikibazo turakirebera muri politiki y'uburezi ari ku mwarimu sinumva icyo yishyuzwa nyine ari umwarimu ahubwo afite byinshi we yakabaye yishyuza kugira ngo ajye kwigisha aya mateka nyine ntayo ibyo bamuhaye ese we baramufashije baramwigisha ngo aruhukeho ubwonko bwe ese mwabantu iyo turimo kuvuga ingengabitekerezo ya genocide muzi ngo ifitwe n'abatarize iyo turimo kuvuga abagizweho ingaruka cyangwa bahungabanya barokotse muzi ngo mwarimu we ntarimo muzi afite igikomere kingana iki muzi ngo mwarimu we ntarimo bavuga ko ntazababarira muzi mwarimu we ntarimo mu bavuga bati baratubeshyeye nta genocide muzi nyine hari urugendo rwo kugira ngo ayo mateka mushaka ko yigishwa na mwarimu ubundi se ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muzi ngo buri muntu wese niko leta ubwayo nona yakwemera buri muyobozi wese guhera ku mudugudu kugera hariya hejuru aho ntajya amenya bavuga ngo ibintu byavuye hejuru bamwemerera ko ariwe wigisha ayo mateka ntabwo leta nayo yabyemera ko buri wese yaba ko buri wese mu bayobozi yaba umwarimu kuri aya mateka kandi buri wese ni umuyobozi ariko ntabwo buri wese yayobora kuri aya mateka bisuvuga ko utaza gukoresha ubwenge ariko bonye ndabona ndi ubwitegurane bitari byo waza kunsiga zambiri ziruzuye muri studio za B&B FM mwezi reka twumve umunota w'ubwenge turagaruka hakurya dukomeza n'izindi ngingo zitandukanye urumva ko mugeze kuri gahunda y'ubwenge noneho ndabona tugomba kubushyira bugufi iyi ni yindi saha yo kuyubaka wiyagadura n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye
95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi turi Hishwa Abatutsi muri Nzahaha murya muri perefegitura ya Cyangugu ubu ni mu karere ka Rusizi. Hishwa Abatutsi muri Gashonga mu bice bya Karemereye na Kabahinda muri perefegitura ya Cyangugu ubu ni mu karere ka Rusizi. 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi Simply Sports ihaha.
kwigisha mu mashuri yisumbuye uruhare rw'umwarimu mu kwigisha cyangwa se mu gufasha urubyiruko gusobanukirwa n'amateka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda ni ukuvuga ngo buri wese agomba kugira uruhare mu kwigisha amateka kandi atayagoretse ayavuga uko ari uko byagenze cyane yuko amateka ya genocide usanga yanditse mu bitabo byinshi cyane kandi asobanutse neza byafasha buri murezi wese kujya yakoresha mu masomo si ngombwa ngo ribe ari isomo rirebana na genocide gusa ahubwo ni mu masomo yose umurezi ashobora kuyifashisha nka wenda nka cross-cutting issue hanyuma mu gihe umurezi wese ari kwigisha isomo iryo ari ryose yaba imibare chemistry biology hanyuma we agafata umwanya wo kubanza kwigisha ku mateka yaranze igihugu cyacu ndetse agashishikariza n'urubyiruko kubimenya cyane kugira ngo rubashe gufasha mu iterambere ry'igihugu no gukomeza kubaka igihugu ikindi navuga abarimu cyangwa se abayobozi b'ibigo bakwiye gufasha abarimu kugera aho ahagaragara amateka yaranze igihugu tuvuge ashobora kugera ku rwibutso si ngombwa wenda ngo bajye kure ariko mu karere hagiye hari urwibutso ndetse n'ahari amateka tuvuge urugero bashobora gusura nk'inzu y'amateka usanga bitugora hanini kuko hari igihe ufata isomo ukarisobanura uko ryumva nanone n'abana bagera hanze ugasanga hari uko babifata noneho wajya kubisobanura ukabisobanura uko umutwa wabije kandi akaba atari ko amateka bivuga agatanga tugatinya kubigisha neza ko hari igihe abana bagenda babivuga hanze ugasanga wenda baranawe gufungiye ugasanga ariyo mpamvu rimwe na rimwe abarimu bamwe dutinya kwigisha aya mateka bikaba ngombwa ko n'iryo somo twigisha rikiye tuzi kuko aribyo tubona bidateza ingaruka kwigisha amateka ibijyanye na genocide biragoye cyane kuko bera ubumenyi budahagije umuntu aba abifiteho kuko na benshi nk'ubu abarimu benshi bari kwigisha ubu ibintu bya genocide byabaye bamwe ari akiri abana abandi batari babaho kugira babyumve neza nabo birabagora kandi ikindi cya kabiri imfashanyigisho zabyo zibyigisha zibisobanura kuzibona nabyo biratugora noneho byaba uri no kubyigisha kubera ko bwa bumenyi buke ubifiteho nawe waje kubyumvisha ukabura tirimutse abarimo nk'abana ukabona bagize ihungabana bagira ihungabana rero ugasanga nawe ushobora gukanguka ugakanguka uri ahantu hafi unakurikije n'abana bawigisha agiye baba bafite amakuru yimbitse kukurusha none wa mwana agashaka kukujana ahantu hakure washaka kusobanura ukaba watirimuka ukasobanura ibitari byo ukaba utanga amakuru atari yo kandi burya ikintu umwarimu avuze gihita kiba nk'ikintu ni nk'uburozi bushize nk'umuntu kugira ngo ibimukuremo biragora ariyo mpamvu tugera kuri iyo ngingo kuri aya mateka tukayasimbukaho tukayaca hejuru ndetse ntituyinjiremo bishoboka ayo mateka iyo uyinjiyemo bitewe n'abana bafite ibyo hirya bagenda baganira n'ababyeyi cyangwa se n'abandi bantu babana nabo muri sosiyete ushobora kubyinjiramo babana bakatanya kuvuga ati uri kwigisha ibintu by'ingengabitekerezo noneho bigutyo bikaba byazamuka ugakanguka wageze mu gihome ariyo mpamvu abarezi tubigeraho tukabisimbuka kuba wavuga ngo ntiwigisha amateka kuko utazi icyo ugomba kwigisha byaba ari ukwigiza nkana wenda haba hari indi mpamvu ituma bitigisha uko bikwiye ari nazo yenda tugomba gutindaho cyane kumenya ngo ni impamvu ki hari amateka atigishwa uko bikwiye cyangwa se hari abasimbuka kuko ibyo twagiye tugaragarizwa abenshi iyo bageze kuri genocide barasimbuka icyo gice ni ukubanza kumenya kubera iki bagisimbuka nk'uko twari tumaze no kubivuga hari ibiterwa n'ibyo abantu baba barabayemo ugasanga mwarimu atinye kugira icyo avuga kubera ko yenda nawe bimwerekeyeho ibirimo cyangwa se akaba yaragizweho ingaruka na genocide ku buryo mu kujya kubyigisha bishobora no kumutera ibibazo cyangwa akabizanamo amarangamutima ibyo byose rero nibyo dukwiye kureba uburyo ahubwo byakosorwa kimwe mu cyo tunatekereza dufite amasomo atandukanye yagiye ajya ku muyoboro wa YouTube ya REB turavuga tuti kuki tutareba babarimu basobanukiwe babyigisha neza agategura isomo akaryigisha noneho rikaba rihari
nawa mwarimu bitinya cyangwa bisimbuka nashaka ubwo tuteze imbere ikoranabuhanga ashyireho YouTube channel cyangwa se audio abana babikurikira babyumva uko biri aho kugira ngo bisimbuke cyangwa bivuge uko bitari birasaba rero icyambere cyo gutegura intega yangisho cyabayeho kuba twashyira hagaragara cyangwa twafasha amashuri kubona imfashanyigisho nicyo tugomba gukomeza gukoraho nkuko yabigaragaje ko hari amashuri atabibona ariko no kwiga uburyo budasanzwe kuko niba hari ni ikintu tugomba kwemera kuko niba ukurikije amateka yacu na amateka aremereye kuba umuntu yagira amarangamutima ntabikora uko bikwiye dushobora kumwumva gato ariko tukanamufasha abashobora kumva bakigishwa kuko habayeho n'itorero byo guhugura abarimu bigisha amateka tutirangagije ko mu gushyira abarimu mu myanya dufite n'abarimu bashya benshi batananyuze mu iryo torero batanahuguwe nka minisiteri dufite inshingano yo guhugura abarimu kurushaho kandi ntibibe guhugura igihe kimwe ngo ubundi urekeraho kuko na wa muntu ubisimbuka cyangwa utabasha kubyigisha kumubwira rimwe ntago bihagije kuko nawe ababizi impamvu atabikora ahubwo ni gute afashwa ariko yakumva atanabishoboye akagira imbaraga zo kuvuga ati ibi biramvuna icyo gihe noneho tugashakisha ubundi buryo kuko abarimu bahari babyigisha banabisobanukiwe yewe haba hari n'abandi bantu batari abarimu tukabifashisha ariko abana nk'uko twavugaga nibo gihugu cy'ejo hazaza kandi dushaka ko tugira umusingi ukomeye aho kugira ngo tubabuze amahirwe yo kumenya mu mateka no kwiyubaka mu gihe kizaza bazamenya aho bashingira kuko ntago twifuza yuko azasibangana mu mateka ako niba umwana atayize nawe ntazabasha kuyigisha hagomba kureba ubundi buryo twakwigisha tukanasobanura amateka ku buryo bifasha na wa wundi utabashaga kubikora ariko nawe ntatereranwa ahubwo hakabaho kumukurikirana kumwigisha kumuhugura ako tugashaka n'ubundi buryo haraho yavuze ngo kwigisha amateka biri abstrait nabuze ijambo nakoresha mu kinyarwanda ariko dufite amahirwe yo kuba dufite ibimenyetso byinshi mu gihugu bishobora kudufasha ahantu tudafite inzibutso mu gihugu cyose ni gute tutafasha abana na bya bindi twigishije mu ishuri batazabifata nk'umugani tukabajyana ku nzibutso aho dutuye hafi y'ishuri ingendo shuri niba ariko navuga bakabibona n'amaso cyangwa bagahura na wa wundi warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi akababwira ubuhamya bitewe n'ikigero abana bariho akababwira ubuhamya by'ibyamubayeho ubwe ibyo ngibyo n'ibimenyetso bihari dufite amahirwe yuko ababaye muri ibyo bintu abenshi barahari bashobora gutanga gufasha mu myigishirize y'amateka ngira ngo ikiza gihari nta ushobora kuzana ibindi bitemewe ngo tumwemerere kuko nicyo cyangombwa nkuko byigishwaga amacakubiri aho tutakwihanganira n'uwaza kwigisha amacakubiri uwo nguwo ni byiza kwani n'amategeko yo kubakurikirana hari ariko abafite intege nke n'abatabasha kubyigisha bamwe babishobore babe intwari bavuge yuko bibagoye tubahinduranye bigishe higishwe n'abandi ariko dushake n'ubundi buryo budasanzwe ariko amateka y'ukuri amenyekana birasaba rero ko habaho imikoranire n'izindi nzego buri muntu wese ahari niyo mpamvu uzasanga gahunda ndi umunyarwanda natwe turayigira muri ministeri mu bigo bitandukanye kugira ngo duhuze ya mateka duhuze bwa bumwe dushaka kubaka birasaba rero kurera bo mu mashuri ariko tunabihuza n'ibyo mu miryango kugira ngo umuryango igihugu gifite igihugu byo gahunda z'igihugu polisi zijya ku politiki zitandukanye turahuza kuko niyo dutegura izo ntega yangisho dushingira kuri politiki y'igihugu ariko nidudafatanya n'ababyeyi kandi aribo dufatanije mu mwuga wo kurera niho tuzahura n'ikibazo ari naho hari ya mbogamizi hagomba no kwitonderwa mu kwigisha abana ku buryo ahubwo tutabateranya n'ababyeyi hari igihe dushobora kurangiza kubera ko mwarimu yavuze iki umubyeyi yambwiye iki umwana agahitamo uruhande ugasanga umwana noneho birangiye ataza aho ari n'urugendo ariko rusaba udushya niba ariko nabivugaga kujyana naho igihe kigeze hari amateka yabaye ayo ngayo yaranditse nta nubwo dushaka kuyahindura n'ibimenyetso birahari ariko ibize ejo ejo bundi twese turabibona ujya kubona ukabona ibintu utatekerezaga biraje
hariho nk'izi YouTube channels binyuraho biteye ubwoba ku buryo usanga umuntu avuga atari ko nk'ibi ngibi ni gute tutabifungirana ku buryo n'urubyiruko rwacu rutabibona ariko dufite abana b'abanyarwanda basigaye bari isi yose uwahana ashobora kutabibona uwahariya yabibona akabyohereza uri hano birasaba ko dutegura umwana kuva kivuka tukamugaragariza cyane cyane urukundo na mwarimu nibyo yamwigisha bya bindi by'amateka ariko akagira uburyo abimwigishanya urukundo kuko iyo ukurikiye uko ya mateka ya kera yigishwaga yakurikirwaga n'imvugo y'urwango gucunaguzwa bakahagurutsa umwana mu ishuri doruko kareshya doruko gasa iyo wigisha umwana urukundo buriya ni kenshi abafite abana bato barabizi iyo mwarimu yagize urugwiro n'umunyeshuri no mu rugo ntibashobora kumukuramo icyo mwarimu yamubwiye ariko nongera kugaruka ko amashuri afite uruhare rukomeye cyane BNB ijwi ryanyu the real talk ni ikiganiro iterambere ryanyu riza ku gasongero ka byose cyadukurikiye kuri BNB FM umwezi 95 n'ibice bitatu kuri FM niho twumvikanira kuri TuneIn ndetse na application ya BNB FM umwezi mu buryo bw'amashusho turi kuri YouTube live ikiganiro ni The Real Talk bavuga neza Jonathan ndetse na Scovia Mutesi turagaruka noneho ku kijyanye no kwigisha amateka ya genocide mu bigo by'amashuri abanza yisumbuye ikintu gihari ngira ngo minisita wa MINEDI karabisobanuye mu magambo akomeye ariko akoresheje ijambo rivuga ngo akayigisha akurikije icy'amateka uwigisha icy'amateka muvugaho sibyo kandi bakigisha mu buryo badashobora guteranya umwana n'umubyeyi mw'abantu umwe ubwo bwenge minisita akoresheje bungana buryo ni bwinshi ugereranyije n'ubwo basaba mwarimu harimo ni ako baramuhuguye baramuhuguye ntabwo yakubwiye ngo hari benshi baza hari ahakoresheje ijambo mu ryibuke neza bamwumvise ngo hari uwayigisha nabi ngo tukamwihanganiramo gato ubwo iyo gato karangiye ahubwo se kuba mwarimu yumva ko hari igihe ako gato kazarangira bakamwihanganiramo gato dufite ibintu bishobora gutuma abantu bahunga amateka abarimu dufite uyu munsi baracyari mu myaka mito yego kuba batayazi nk'uko leta yavuga ikintu abantu bacyumve neza batayazi nk'uko leta yavuga kuba yaramugizeho ingaruka yararokotse kuba atewe ipfunwe n'abagiye kuvuga uburyo bakoze jenoside afitanye isano nabo kandi abakomokamo igihe harimo yigisha abahutu n'abatutsi bahagazaho umwana akamanika ati mwari wowe uri iki uri umuhutu cyangwa uri umututsi wari hehe ubundi icyo ni ikibazo kimwe wa kabiri hirya hari ati shyuze imiti cya bati yego si covid jenoside bawe wari uhari cyangwa ntiwari uhari ati nari impari waricaga se cyangwa barakwicaga uwo ku ruhande akaba aramanitse ati wenda ubwo arashubije ati igihe ntabwo bampigaga ariko sinicaga wakoraga iki hagata wari mu batwa hatuye wari heze hari ibibazo by'ingutu mwarimu atazikura imbere umwana atakwikura imbere y'umunyeshuri kubera ko nawe afite amateka amubase mu by'ukuri ubu mureba aha abanyarwanda miliyoni zingahe abantu n'imbata z'amateka dufite nubwo ku maso haba hakeye nyamvuga ngo barokotse ku maso yabo hatemba amarira buri munsi tutajya tubona ntabwo twayabona bari mu bagore beza bari mu bagabo beza bari mu nkumi nziza ariko umubabaro bafite nta wundi muntu ufite ese iyo ugenda mu nzira ureba umuntu ukavuga utuye yararokotse ngo uramubona ahagaze mu nzira ukavuga ngo uyu ntagire umuntu n'umwe umuryango we bawiciye mu maso ye abirebesha imboni ze turabibona se niba ari we wasohotse se akajya kuba mwarimu hazasobanura ubugome bw'abajenosideri niba ari we wigisha
azatanga ubuhamya babwira icyo yabonye ku buryo umwana nataha agasanga iwabo abari muri bwa bwoko bwahigwa ko ubuzihaye abana bagiye gutaha kubaza noneho mwe tubwiye abahutu bakoraga ibi nibi mwebwe muri iki batubu twabaye abanyarwanda turi muri gahunda ya n'umunyarwanda ati ndunye umunyarwanda itaraza se kirya gihe mwari iki nukuvuga ngo ubu buryo mwarimu nge ndemera ko amateka akwiye kwigwa sibyo ariko umwarimu utayigishije mwimurega ni mumufashe azisange kwigisha amateka atabitegeko yisanga bifite nkuko afite imbere imibare ye akore tide y'uburyo ari ategura isomo rye yibaza n'ibibazo ashobora kubazwa ariko abikora n'umutima ukunze kandi amateka ye atarimo kumugonganisha n'isomo nk'ukuntu umuntu nk'ukuntu muri mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi abahutu batahigwaga ntibanahige ntibanahishe uramwumva uwo muntu hari ukuntu abantu batazi ukuntu uriya muntu ari mubi njye mu bitekerezo byanjye niko njya mbivuga uzi ububi bwaho bwaje kugaragara yarateye agatebe ku muhanda bamanukanaho babavuga neza barabica bagira bati ibintu byose birarangira Jenoside irangiye babaza bati umuntu agaragara ati ntabwo nzaho umusaza wanjye witwa bavuga neza ayaguye nyiri gutera agatebe akaryuma akaba nka wa muvandimwe ngo w'umutwa babaje baturemera ko Yesu yapfuye akazuka urabona nk'ubu ngo yagize atya yinaga imusozi baturemera ko yapfuye akazuka ati nimpa mopadi sinari impari ya nyete ntimfate batariko niko wabyiza ati atariko ntabwo nari impari ko mubivuga ariko nge sinari impari apfa uwo muntu wari uteye agateba aho nawe azasobanurira umwana ko yakoraga iki kuki se atavuga aho abapfaga babajugunyaga ko yarateye agateba hirengeye ni ukuvuga ngo amateka rero ya Jenoside mu by'ukuri ni urusobe busanga ngo ni nk'ubudodo bwisobekeranyije nubwo leta igenda ikururamo imitwe imwe kugira ngo bikweguke utabikoze rero ntabwo ari nonaha ko tumurega hari inzira y'urugendo afite ese usibye kubahugura babashakiye n'abaganga kubimitekerereze ngo buri muntu aboroge ijuriye tubyumve rirangurura atakira imbere y'uwo muntu amubwira ati njyewe iyo ntekereje ikintu sinyambasha kwihangana ngo avuze induru muganga amubwira ati ndakumva ejo yongera agaruke ahubwo aho kugira ngo babahugure nibashaka abaganga babavure kuko bari abantu bose bafite uburwayi bukomoka ku mate Jenoside itsiga indwara z'ubwonko niyo mpamvu rero imibare hano mufite buri munsi Dr. Kayiteshong buri munsi asohora imibare ntibavuze miliyoni izi zira miliyoni z'abasazi ntabwo waburamo birumvikana ibyo byo nihamye kandi yavuze ko zikiyongera ariko uzi nka Jonathan tuzi warasaze kubera iki Jenoside wabonye inkuru waganiriwe igitabo wasomye urwibutso wasuye ni ukuvuga ngo ibituma abantu bagira ihungabana ni umuba ku gihugu cyahuye na Jenoside nk'iyakorewe abatutsi Jenoside itarakozwe n'abantu bambukaga imipaka igakorwa n'umuturanyi n'umunyeshuri mwiganaga mwarimu wakureraga uwakubyaye muri batisimu so wakwibarutse izo ni ingaruka zikomeye n'abarimu rero bari muri urwo ruhurirane cyangwa umugore wagushatse umugabo akaza akica umugore n'abana be ngo barasana nyina ngo n'abatutsi umugore agasohogara ku muhanda akavuza induru ati umugabo wanjye yihisha aha n'abana be murimo murashaka kumva urwego umuntu wigishije Jenoside yarushyizeho peretse kuganira n'umwana w'umuhungu arambwira ati nishaka ngo urwo rwego rero rushwanyuke nk'ikiza nk'ibumba ni beto yo kumena kandi abantu barayishima kugeza irangiye n'abamwarimu mu bashyire muri iki cyiciro mubanze mubafashe kwakira amateka arababushye dufite abana barokotse barimo kwigisha muragira ngo yigishe icyo uyu munsi atarahamba umuryango we hataza aho bagiye umuganga umuvura indwara zo mu mutwe yansobanuriye igituma bakora izi seremoni zo gushyingura umuntu iyo batubwiye ngo yapfuye atarashyingurwa mu mitima yacu tuba tuzi ko agihari hari ikigishoboka uya bahari mu buryo udashobora gusobanura nk'ubu ndabizi ko Celestin yapfuye urimo urabyumva ariko uko amaso yanjye ataramubona bashyiraho itaka ngo birangire mutahe nyine ndumva hari ahantu ari nubwo ntaramenya ngo nihe
nukuvuga ngo iyo dukora ceremony yo guherekeza umuntu dushyingura tu bakamusohora bati muze musezere usibye ko buraho mundebera hangaha burya buriya buri muntu buri musaza arasaragatinya nyina buriya ntinya kureba ku maso y'umuntu wapfuye uzi ngo kubera iki mba nshaka ngo niba Celestin ari muza soma makuru duhura kambaza ati Scovia bite tuvugana kuri telefone sinjya ntuma mureba yapfuye kuko ntago ishusho y'ibyabanje sinayibuka najya nibuka wa munsi yapfuye kandi mananga ku muntu wanje apfa muri gi ubwo muganga nange zamvura iyo turimo kureba dusezerwa wapfuye batwara bashyira mumva bavuga bati abana n'umugore muze tugashyiraho indabo bavuga bati bantuza mugire mutya tukaza burya ngo tuba turimo tubwira ubwonko n'umutima aragiye iyo amaze gushyiraho beto bagashyiraho ibintu byose bagashyiraho amakaro tukajyana y'indabo tukataha ubwonko bwacu ntago dushobora guhungabanywa nuko uwo muntu yagiye kuko twakoze imihango yo gutuma agenda tuzi ko yagiye mwarimo musaba ko yigisha aya mateka ntabwo ubwonko bwe ntiburakora umuryango we w'abantu 30 bose yakomokagaho bahuriraga kwa nyirakuru ntabwo azaho bagiye arimo aranavuga ati wenda runaka yararohamye nko mu ruzi rukamuruka akaba yaragiye nka Tanzania wenda naba zaba nicaye nkabona araje murabyumva bavuga bati Victoria bahari mirambo imibiri yabonetse bazashyingura Uganda kurwibutsa akavuga atari ku wundi ko iwacu hari Bugesera buriya ntabwo papa wanjye ari waba ari ugiye gushyingurwa Victoria Uganda na he bavuga batari ko so yamanutse akura aka gasoza gwinyuma ha kandi nyuma habaga ibintu bakura abantu ati buriya ntabwo ariho papa wanjye wari murumva uburyo uyu muntu ahora yiruka ubwonko bwe ko atazaho umuntu we yagiye none muramusaba ngo azigisha amategeko arigisha yaye ni nzira mu myaka iri imbere bazagenda byisha nkuko Valentina minisita bivuga nibyo nibigisha abantu ariko banabavure buhoro buhoro ariko utabikoze bimwita ikigwari ako ni siyanse ni siyanse ariko siyanse ikora ku muntu utarahungabana urimo nacyumva ikora ku muntu utarahungabana kujya kwa muganga se pressure yazamutse urumva umugore ashaka kubyara pressure yazamutse muganga ntashaka kumutera ikinya ngo mubage kugira ngo abyaze uwo mwana amahoro kuko azi ko iki kinya n'igihura na pressure ntabwo agaruka none ku kimwe mushaka kumutera ikinya cya siyanse yo kwigisha nk'isomo ku muntu ufite pressure iri hejuru arapfa so arabima bisimbuke rero araguma bisimbuke ariko hari igihe usanga mu kigo agiye kwipfira hari igihe usanga mu kigo ikigo gifite abarimu 10 harimo babiri batafite pressure iri hejuru sibyo bashobora no kumufata akajya yigisha iryo somo mu mashuri yose akurikije ibyiciro by'imyaka mukavuga mutuye uwo yarakize bya bintu byo abaporoso n'abandi bantu bari aha bagiye kwizihiza uyu muvandimwe apfa sinari impari azuka sinari impari sinateganya ko nzaba ndiyo hanyuma bakabitwigisha muvandimwe cyangwa umubyeyi uye ndavuga uyu muhungu wa Maria ntabwo muvandimwe cyangwa n'umubyeyi umubyeyi wandise ntabwo byaradata ntano yabyaye uriya mugabo yagiye ataranabyara ni umuvandimwe araba umubyeyi wandise ni bro umujyamo urumva ni ukuvuga ngo barebe umuntu wapfuye muri we nk'uko uyu mujyama yapfuye nibura wakaba afite imbaraga z'umutima zishobora gufasha ariko ijambo minister yavuze w'uburezi ari gatsibo avuga ngo abarimu batigisha ngo ntabwo bakwiye kuba ari abarezi iryo somo ariko n'ubundi yabisubiyemo yavuze ngo abumva batazabishobora bagira ubutwari bakabivuga habagashaka ababishoboye no ntabwo ukwiye kuza ngo abantu bajye kuvuga ubundi se umurwayi wavuze ko yarembye ninde arwaye noneho indwara zishingiye ku mitekerereze banze umenye Scovia yarabasha umwohereje kwigisha se yararyigishe cyangwa yararihunze kandi kirazira nta muntu wica umuhungiyeho niba umuntu arimo ahungira isomo mwimusunikayo naruni ntiyemera ko impunzi isubira mu gihugu yahunze nimumureka ahunge kugeza ubwo azabona iwe mu mutima hari amahoro kugeza ubwo azabona ibimukikije bimuha amahoro agaruke hanyuma rero none haba abana bavuka bazamenya iki bazaganira iki bazabwira dufite abashobora kubikora kuko numvise zimwe muri options bari gutanga ari ukujya kuri YouTube ariko kuri YouTube umwana ari kujyaho
naho hari YouTube ya Mukankiko, naho hari YouTube ya sinzi bande nabande singiye kuzirondora nta wantumye aha. Ikintu gihari koranabuhanga ni ryiza. Usibye nyine kwiye bakubwiye ngo inkoni nziza iri mu ishyamba ntibikura ko harimo namaho. You know? Arabayobora kuri YouTube ariko mwibaza ibiberayo. Hariho harabaye ibitangaza. Hari umuntu njya ndeba nabonye ari muri guverinoma ya leta ikorera ngo mu buhungiro yowe na padiri musangira ngendo ndamukubita amaso ku ifoto nkabona nti nk'ubu ngize Imana nkahura nawe. Namubaza iyo ugeze nko mu rugo ugakuramo nk'imyenda ndabona hari ukuntu umuntu atekereza ibintu amaze kuba relaxing. Wakuyemo nk'inkweto zifunze nta masogisi wambaye nta karuvati nyine handi wambaye nk'agakabutura n'agatishati wumva nyine umubiri wose cyangwa usimbutse ukagaruka nko ku gitanda ukarambye uhita utekereza iki iyo wibutse kuri muri iyo guverinoma na minisitari wo kohereza abana kuri channel YouTube bazasanga y'ibitangaza n'ibirori gusa sinzi niba yavugaga abana yavugaga abarimu ku buryo bashobora kuzana iyo audio bakaba ariyo bakina. Yavugaga hari aho yavuze abarimu bazajya kufata iyo audio inyura kuri YouTube channel ya Reg ya Reg Murambabarira bakayizana akaba ari yakoresha mu gihe yumva watabishoboye namara kuyishyiramo sabana bakabaza ibibazo bishingiye ku byavuzwe hazasubiza nde bazasubiza inyuma namwe ntimukagora bazajya basubiza inyuma video bumva aho babivuga inyuma video bumva aho babivuze gusa nge ndemera ko amateka dukwiye kuyiga ariko tuyigishe mu buryo hari ishyirahamwe ry'abanyeshuri biga muri kaminuza ngira ngo barimo kwiga ku bijyanye n'indwara z'ibyorezo bafite udupapuro bigisha abana bavukanye ubwandu bwa virusi itera sida kubigisha kunywa imiti bafite ibishushanyo bakoresha hakaba harimo igishushanyo cy'umusirikare nyine umeze nka babandi batwaye ngo mwene Yosefu afashe ingabo n'icumu bakamubwira bati umuntu ati umuntu yatara afite abasirikare be baba bameze batyo ati iyo rero virusi imaze kuza umusirikare akubita ivi hasi ukabona yunamye ati uko iminsi ihita atakarambarara ati iyo ukomeje arapfa iyo apfuye rero ubwo nawe upfuye bakajya bigishiriza abana ku bishushanyo tw'udushushanyo bakoze bakayambwira ati iyo umeze iki kinini cya mbere uyu musirikare wari urambara ahita ashinga ivi wanywe ikingiki kandi buri gihe ku isaha agahaguruka noneho bakigisha abana muri iyo sanse kugeza igihe umwana asigara ari we wibutsa ababyeyi ati mama ko saa saba zigeze utarampa imiti umusirikare wanjye atagwa urumva uko bamwigishije umwana ngo imiti igabanya virusi itera sida arwima arwana n'umusirikare yabonye mu gishushanyo ateye ati zana vuba vuba umusirikare wanjye atagwa. Izo mfashanyigisho rero uyu mubyeyi mwiza n'ibigo byose bifitanye isano n'uburezi nibyo bikenewe gushyira mwarimu ku buryo wadasobanura amateka mu magambo akayasobanura akoresheje ibishushanyo. Abana bafata imiti igabanya ubukana bwa sida bayinywa barinda abasirikare babo ngo batagwa ku buryo ajya no kwa muganga akamaze ati abasirikare banjye usanze bagihagaze kwa kundi bafashe bya bintu urimo urumva logike umwana bivugamo muganga akamuga ati bahagaze batya bahagaze bwuma ati ahubwo abangaba rwo barwana n'intambara ikomeye hagize agakoko kinjira ati kubera kunywa ya miti neza umwana ahora anywa imiti icyo gihe ava muri iyo logike yo gutekereza ko arimo kurinda umusirikare we kugwa amaze kuba mukuru yumva icyo bivuze. Naba rero bategura integanyanyigisho nibashaka ibituma abarimu babasha kwigisha aba bana aya mateka mwifata ibuye rihagaze ry'isarabwayi ry'ingiga nka bya bindi bahirika ngo murihirikire mwarimu ngo aterura rwane naryo ashyire ku mutwe ngiye no kunywa icyayi ndashoje hari ukuntu iyo ngingo sinongera kuyivugaho. Ese aya mateka nka siyanse nondo dukuremo amarangamutima none se siyanse mwayakoresha mute amateka ari ku marangamutima jenoside yakorewe abatutsi iri ku marangamutima urimo urabyumva
ntabwo ari icyorezo cyaje ngo tuvuge ngo cya ngo ni isuri yaje twari ibishyimbo yego nubwo nabyo biri kumaranga mutima yego uko byabaye amateka rero uko ahagaze ayo ari mu maranga mutima yuwavutse none tuyakuremo tuyashyire mu bitabo ntabwo ashobora kujya mu tuyakure mu bitabo tuyishyire mu bwonko bw'abana bari kuvuga niyo ibyo bintu ni siyasi tubikure mu maranga mutima ntabwo bikunda kuko mwari majye mu ishuri akora akazi ikigoye hano kiri niyo mpamvu mu rukiko umucamanza habamo terime yitwa kwihana umucamanza niba barimo barega Jonathan umucamanza urimo uri buburanisha urwo rubanza tugasanga yabyaye umwana wawe muri batisi mu cyangwa wa mukuru wawe ngiye uregwa uburana muri uru rubanza nawe nihana uyu mucamanza agasohoka kuko afite urubanza rwange ruzacibwe n'urutaruyo bati kubera iki nkagaragaza isano afitanye n'uwo tuburana nigeze njya mu rubanza rwa icyo gihe ntabwo bikuro ko umucamanza atari mwiza ariko maranga mutima aramuganza kubera ko arimo aratanga ubutabera ku muntu yabyariye umwana muri batisimu cyangwa umubyariye umwana se w'umwana we ngeze njya uramwihana ukiko rwaburanisha urubanza rwa docteur wo mugesera arangije yihano umucamanza witwa Gasharira avuga ati uramugabo nahamubonye irasura hari aho nyibuka kandi aranyaka ntuburana ati uramutarimo yamwihaniye uburoni nataka gutya baranyihana rero nanyu nuko uvuga ngo rero nabarimu haraho bagera amaranga mutima yabo bigasaba ko bayihana babihana ariko reka dukubita urusyo n'ingasire tuyikoma ingasire ni nyikoma urusyo nako ingasire ni mwarimu ariko ni nkoma ukomye urusyo hari ibintu wareba ese uretse kuba mwarimu bamusaba kubyigisha nka mwarimu uri mu ishuri umunyeshuri bari kumusaba kubyiga nk'umunyeshuri uri mu ishuri leta ubwo noneho ndi muri ministeri y'uburezi n'abashinzwe nesa kiriya kigo gishinzwe gutegura ibizamini bahagaciro rya somo bati ese umwana yagiye gukora P6 ikizamini gisoza amashuri ya P6 amashuri abanza yagiye gukora ikizamini yagiye uko ndibuka nkatwe dukora ibizamini warahagera bakakubaza ngo intambara ya kabiri y'isi yose yabaye ryari ibera hehe inama ya saranganije ibihugu bya Afrika bagiye kubikoloniza yabereye hehe ryari ibyo bibazo bisangayo mu mashuri abanza ari kwibaza umwana ibyo arabizi neza yarabyiza arabifata ukazi ngo bazabimubaza umwana ugiye gukora ikizamini kisoza amashuri yisu atandatu abanza yagiye gukora ikizamini cya leta asangamwe ikibazo ngo genocide yakorewe abatutsi yabaye ryari ihitana umubare w'abangana iki abakozi abaheruka mu bizamini kubikosora no kubikora no iki kibazo mpagisanzeyo yaragitsinzwe se abura Bruce yese yaragitsinzwe aribuka ko iki kibazo yagitsinzwe ntiyakomeza kujya kwiga ntiyiga mu ishuri ryiza ko iki kibazo yagitsinzwe ntakiri kuri questionnaire iki kibazo niba kitari kuri questionnaire ministeri Dr. wa Maria Valentine nabandi bamubanziriza nabandi bavuga nk'ibi ngibi barirengagiza barasaba mwarimu ibyo batamufashijemo kandi mwarimu mwibuke ko hari pressure byiragira agira pressure ya mbere yo kwigisha umwana ngamenye pressure ya kabiri agira niyo kwigisha umwana ngatsinde hafite periode byiri mwabana nk'iki gihembwe cya gatatu abana bagiyemo nta kindi kibajyanye mwarimu abafite umuba wa questionnaire kuva muzabajijwe muri 2000 agere muri 2022 azicarane ajya abwiye ati hamurabona uko babajije aha murabona bakoresheje igitabo ibi bitabo ni mubishake ni wigira muri ibi bitabo uzatsinda nazenguruka izo questionnaire atasanzemo cya kibazo uyu mwarimu ubibwira ko azajya kuyigisha ashaka hiki abana atumwanya yigisha abana ibazo batazabazwa batsindwe ya mihigo n'ibindi bahiga bamubwire ngo mwarure ikigwari dore abana batsinzwe kuko yabigishije ibintu batazababaza nibanze babibabaze ari nakubwiye ko nikuye muri uru rubanza kandi navuyemo aha ngiyewe nabizanye nka siyansi nta marangamutima nazanyemo igice cy'amarangamutima wakivuze neza ndacyumva urabizi ko nzaragurika hano abo nciye mu ijambo telefone nakiriye abaduhamagaye nihangane ntabwo twari bucescovia mu ijambo ari kuvuga iki kintu kijyanye n'amarangamutima ni nka kumwe na mperutse kubona ka video ka perezida wo muri Kenya ari gusoma ari mu ijambo agiye kumva yumva zanira avuze ahita arekeraho nanjye hano nabannye rero kiaskari hano nabannye
ariko nitujya muri siyase nta maranga mutima ngwino hano hano debi rebu yatanze akazi abarimu nimuze mu depose mwarimu wa mateka zana dosi barareba manota kuri kizamini n'ukitsinda uje mu kazi amaranga mutima ari amaranga mutima hanari nuyazana waratsinze kizamini nibwo Valentine docteur minister wa umunyedike avuga ati taha taha tuzana undi kuko ikiye isohora abanyeshuri rukara isohora abanyeshuri haraba hari ibintu bazabyisha banize education baba pedagogue bazi pedagogie cyariyo bazigisha ya mateka icyo ni kimwe icya kabiri aba bana bari education umubare mwinshi urimo urubyiruko abana bavutse 93 94 95 babonye za lisanse nizo basaba bari kwigisha uyu mwana yiziki nibura haraho docteur namushimye hambere yabanje bavuga ati twebwe nibura twagiye twiga ya yandi mabi bakaduhagurutsa sha wowe urumututsi kazi urumuhutu uri reba nokureshya no mu kiganza handitse ibi byabindi bababwiraga no mwiranga muntu ziwanyu ni wanyu bato ayo mateka mabi nibura bo barayize uwa none yiziki niyo mpamvu narindi natangiye mvuga ijambo rivuga ngo mwarimu yizeye ku buryo agiye kwigishamo amateka ariko leta yavuga iyavuga karagira ngo rirajama naryumvise naho bisoreje ubundi yazimije iyo ngingo tuyisoreje ntabwo nyisoze ari cya gatatu muri pedagogie hari ikintu bita cross cutting ikinyarwanda cyaryo nibanza kukibukamo kabyara wakibwirwa n'igice ko na ministry yakibuka ni ingingo sanganya masomo ikoze ite iyi ngingo sanganya masomo umwarimu aza kwigisha imibare yaza kwigisha imibare ugasanga ni mu isomo ry'imibare ariko akomoje ku ngingo y'ibidukikije umwana akazirikana ibidukikije uko babirengera n'uruhare ibidukikije bigira mu buzima kandi iryo somo yari buryige muri biology ariko mwarimu wa mate harahatanze umusanzu mukorohereza cyangwa guharura inzira wa mwarimu wa biology uza kwigisha ibidukikije akabyumva byo kimwe n'umwarimu wa physique ibyo ashobora kubikora mu mibare byo kimwe n'umwarimu wa mu mibare ashobora guharura inzira wa physique umwarimu wa chimie ashobora guharura inzira umwarimu wa ibyo umwarimu wa geography ubumenyi bwiza ushobora kumubwira mu Misiri byagenze gutya Ethiopia bahangahangaha Chad bahangahangaha yarangiza akanambwira ati ariko ntago mwibuka zambwirwa ruhame zakoreshejwe mu kubiba urwango bavuga ngo abahutu bavuye muri Chad dore ku ikarita y'isi ngiriya yangiza akavuga tariki ibingibi amateka avuga gutya umwarimu w'amateka naza kuza ibyo biramufasha nawe kuza guhita afasha wa mwana uvuye muri geography ibyo akabisangamo ingingo sanganya amasomo ibi amateka ya genocide yakorewe abatutsi n'umwihariko w'umwarimu wigisha amateka gusa agende ayigaragureho asambane nayo niwe wenyine nta wundi uza kumufasha niwe wenyine nta wundi uza kumwunganira kandi niba ufite za ABC Scovia garutseho agahinda karakanyagwa ibi bintu ntabwo bikwiye kuba ari brag ndimo ndatekereza ubwo leta ishaka kandi mwibuke twabonye minu bumwe aha mu nshingano ifitemo n'amateka ntayayahubwo ikwiye gukorana rero na ministeri y'uburezi n'abategura amasomo urimo urabyumva n'umuryango mugari z'inkuru zikavuga kuko wamamaje genocide akagera aho ayikora yakoresheje imbaraga navuga ngo yashyizemo n'iz'umurengera abarimo no kwigisha amateka hari no agamije ko rubanda rubaho mwituze arasabwa gukoresha imbaraga zikubye kabiri z'uwigishaga ikibi abantu amashuri abanza bize social study abandi babitangiye ari civisme biza kurangiza bibaye ngo ni STE ubumenyi n'ikoranabuhanga sinzi niki bakatwigisha intambara ya kabiri y'isi bakatwigisha uruzi rwanira urunini n'urutoya ururerure n'urugufi ishyamba rinini n'inyamaswa nini n'iryana n'irumana babitwigishijemo hano amateka y'u Rwanda twayize he abanditsi b'amateka baracyafite imvugo babavuga bati ukanda abanditsi b'amateka nibo bazabaha zantuza za teaching aid none
ariko abanditsi b'amateka nibo bagifite ikinego cy'uko buri wese inyuguta yikaraga bitewe n'umudiho w'ingoma bitewe n'umurishyo w'ingoma icyo kinego baracyagifite uwasomye amateka yo kwa Alexis Kagame ku bushakashatsi bwe ntabwo ari uri gusoma amateka yo ku bushakashatsi bwa Nizeyimana Dr. Antoine Mugesera senateri na senateri Antoine Mugesera ambasaderi Murashi Kieki si uri gusoma igitabo cy'abampora iki arya ngo ni ngo iki genocideri mitingi genocideri nibindi ibyo byose ni bari bageze konora buri yanditse ngo icyaha kuri bikimwaro kuri iki ibazo nurabura giye kwigisha cyaba indi bavuga uriya we mureke uriya simba beshi umwana yibyariye umwana umugabo yibyariye umwana mwita Matayo uretse ko kubwa amahirwe no muhanga mu kuvuga ariko numusize utizera neza ko umwarimu ufite ubuhamya bw'ibyo yakandika bimeze nka bira bitabo bya honorable bamporiki ataba umwarimu ushobora guteranya umwana n'ababyeyi bino docteur avuze ni kibazo ayuye data wera we reka tubanze dutomike ndabona twibagiye ko dufite ubutumwa n'urya kumenyekanisha ibyo ukora kuriye kuri 95 n'ibice bitatu kuri application ya Tune cyangwa se ukoresheje application ya BNB FM mwezi mu buryo bw'amashusho murahari ariko ntabwo twirengagije tekerezo byanyu abenshi abiganje naba ari kuduha karibu bari karongi nabihanganisha bamwe twatangiye tubika igihe cyo kubaho n'igihe cyo gupfa yego ariko ibitekerezo byanyu tubasha kubisoma wenda yanjye yakihangana amatwi ariko reka twabahaya Scoville ushaje se Scoville kera nta dutabo wigiyemo twajyaga tuvuga kuri bakame na bihehe twajyaga tuvuga irayirukankana ngo yibye ingoma ngo yagize yinjiye mu mwobo ifata akaguru ka bakame bakamiti wihenze ufasha umuzi w'igiti ihitire kurakaguru ka bakama ahubwo ifata umuzi w'igiti bakamicaho iryo twise umwandiko banyashi yababa mukecuru wo mu gice cy'ingunguru ngunda igice cya mbere cya kabiri cya gatatu turiyongeza twa kugera naho twigasha Joriji Baneti bamubwira ati Joriji ngabo umwongereza Joriji ni wo mu buvanganzo bw'abongereza ntabwo ari umunyarwanda
Shaka cyakora nkurikije ubunanga yarafite ntabwo bwaba ari ubunyarwanda koko. Bwari ubwongereza buriye. Joriji avuyeho abiga icyongereza bagiye biga udutabo ngo ni narewe two bita ngo nama extra inkuru ndende ariko bagasomerwa ibyo muri Tanzania ibyo by'abava muri Kenya abakikuyu bibanguje wa Thiongo by'aba Nigeria ibyo muri za Umofia bya bitabo bya bacini wa Chebe nibindi abo muri Cameroon babantu zandi ariko natwe twasomaga bakame basoyi nabandi twe bakame yaraje dicyasi icyo nicyo nagarukaga ku ngingo sanganya amasomo ndimo nibaza ese ufasha ubuhamya reka ubuhamya bw'uyu mugabo niba ari uyu muntu watanze ubuhamya ku rwibutse ejo bundi perezida wa Ibuka wa Gatsibo niwe yego okay ufashe ari uriya biriya uri abuhamya bwe bugira umwandiko umunyeshuri mu kinyarwanda niwo mwandiko musomera noneho uje umubaza inkuru yabereye he ryari urabona hari terme njya nkoresha ni iyihe nyamanswa yavugwa muri uyu mwandiko ntago bizi kera batubaza batubaze ninde wakomeje kugaruka inshuro nyinshi ninde wagarukira yavuzwemo kangahe yavuzwe kangahe byanga bikundiriya nkuru umwana arayifata ubu buhamya abantu niba bwandike bijya kohereza mwarimu kuri YouTube sabiriyo biri muri ibi bita mwarimo y'ikinyarwanda yawusomeye umwana uwantoza wa social study niba ariko ababyita ubu ngubwo muri primary uwo mu mateka muri sekondari twajyaga tujya wa mwandika umwana wuzi twajyaga tujya muri pause gukina hanze twagaruka tugasanga urubaho rwuzu uyu mwandiko yawanditse akabashiruka gute wa yawanditse ntabwo muri busome mu gitabo kuko igitabo ari kimwe mutagikwiye cyabaga ari kimwe tugasoma ibibazo akabishyira rero agacamo umurongo ibibazo akabishyira hi ibibazo ku mwandiko agacumurongo agashyiraho icyambere cyakabiri nkuri ya mugabo akajya babaza yitwa nde izin umuntu avuga ko ari we wazanye ibitero yarinde ibintu nk'ibyo tugatangira tukandika aka duhi minota mike kugira ngo utaje usoma ikibazo ngo usubire no gusoma wa mwandiko iyo yabaga yamaze rero gushyiraho ibibazo yarawusibaga akawusiba kandi yawutusomeye nta handi ugatangira gushaka izina we ukarishaka ukarwana nabyo byatumaga umuntu wese none ubu umwana muhanga yafite agakaye yavuga ikintu yumva kiza gishobora kuba gifite akagufa abo rero abona abiga muri Nyanyazi twebwe twiga hano hirya za ntuza urabona iyo uzamuka Nyarutarama akora copy paste wagera hano kuri dodani gutya hafi ya ukagira utya ubufi bw'abarya b'imihondo utya baravuga bati ninde wavuzwe mu mwandiko tukabaza Google bakavuga bati 405 ukuyemo kabiri ugateranyaho rimwe karikureta tashoboke hari kugisubiza akakibona nukuvuga ngo yari kibyo ngibyo nabyo biri international eh cyane rega nabo bari international wabonye mu gihe cya covid abana babahinzi tutaratashye abari international bakigasha ngo Cambridge yo mu Bwongereza batanze ikizami abanye ngo hariho waje kubigisha kuri televiziyo ngira umuriro se rega ntiyawutwaye ngo barumva kuri radio umukecuru yiguriye amabuye yo kujya yumva ikinamico n'amakuru kuri radio rukumbi abana bajye kwigare bajye kwirwa bayibyinaho ubwo se umwana yagiye kuvoma mu birometero 4 arava iryo somo ritarangiye kumwagiye mureka naje murareka ariko abakobwa bo mu Ruhengeri nabonye bafite impaka ngabagore b'i Kigali babamaza abagabo nabonye undi muntu wamushubije uwo ko bira bintu harimo no gutesha agaciro abagabo nari nzi ngo abagabo baraza kubivuga ariko bazi kuvuga ku byavuzwe ku bagore turabasi tujya kubiteza se arangije aravuga ngo rega hari uwaje avuga ngo rega umugabo ni nk'ibati niyo utahambiriye n'imigozi ikomeye nko muri iyi minsi meteo irimo kutubwira ibipimo by'umuyaga ngo ibati urisanga ku muturanyi umuyaga waryanye nahawe rero ho kumenya ibati mu maruri gufitiye no rero nawe kuzirika ibati n'imigozi kubera ko kandi umuyaga w'uyu munsi wahuha ejo ukajya gusuzuma inzu ngo urebe ko itasize yijegeje wongere uzirike
kuko niyo mabwiriza duhabwa na ministeri yo kurwanya ibiza kumu yaguye umunsi waje ukajegeza ariko ukabona inzu yawe ntiyagurutse ejo haje umukeye ugereranyije n'uwahisejo ubuhuri byari bihari izo ni za terime rero zari zihari ariko nari nzi ngo abagabo babandi bose babirwa baburana baraza kuvuga bati ariko mugatesha abantu agaciro tubama bati dute ahubwo ariyo baraburana kumuvandimwe yavuze tugashaka umugabo ugatakaza igihe cyawe ukavuga uti mpinduye ubuzima ngiye kubana n'umuntu wagera akakubera inyana y'itungo afejora atakumva bira bintu yavuze ariko usibye ko buri jambo buri abanyamakuru ujya wibuka akantu bajya batwigishirizaho media umuntu yirukanka noneho yiruka yakwirukanka kuko akoboko kwa gusubira inyuma umunyamakuru yajya gukataga kata akantu gato ukagira ngo uyu wirukaga uku kuboko kweragiye gutera ingumu y'inyuma kumbe kuko ikindi gice tutakerekana uku kuboko guturuka hatagaragara ntibamenye ngo yahungaga yirukaga ari muri iposisi bakagira ngo ahubwo yarahindukiye aza agiye kumutera ingumi kuko ikindi gice twagikase dusigarana kariya dushaka kwerekana ko yateraga ingumi umuntu umwe yaranshekeje me y'umwe yarambwiye ngo umuntu yaramubajije amubaza ikibazo gisaba ko yemera yego cyangwa uyu aramubaza yena nkuko yamubaza atabaturage binaha barakenye yego oya yego cyangwa uyu me yarasubiza ati oya yego ariko byose ndabitangaho igisubizo umunyamakuru nyina katahandi yavuze ngo yego ibyawo yana nabitangaho igisubizo bikuramo umunyamakuru akabaza nyakubaho meye wemera ko abaturage uyoboye mu mujyi wa Kigali bakenye yego cyangwa uyu meye ati yego uyu byose ndabitangaho igisubizo umunyamakuru agahita akata yego akigendera akaza akabaza ikibazo agakubitamo na yego ati singuyu meye ari yemera ko bakenye ababazana ubushakashatsi muri aho muvuga umuyobozi yemera ko bakenye niki ariko ibisobanuro bindi ntibyaje umuvandimwe baraje asobanura ibintu byo byose muri contest runaka asobanura ukuntu umuntu yagera haba inyana y'itungo bakata inyana y'itungo yonyine baraza bati pa bayikubita baramwambaraye baramutaramanye wa baramutaramana ariko burare kuri iyi mihanda aho abantu bazi gutarama gusa ikintu mbakundira bafashe icyemezo cyo guterwa ipfunwe niyo mpamvu ngo dufite ibintu byinshi umuntu akananirwa kwemera izina yiswe na se bavuga neza Jonathan akitwa Gateremusi karimo icyayi gikonje bya bintu nabyo nipfunwe nuzajya ugenda mu nzira ukibuka ko ufite handle Twitter cyangwa se Facebook utariho izina ryawe bivuga uti kuvuka nabo ugakura witinya n'ibibi bivugwa ko mbisubiremo ataza kumbaza ngo nindu bivuga biravugwa nyina bivugwa ko ziri akenshi ziri ya Twitter handle ari z'abantu bakomeye umwe wankandagira ahambwira ngo nyakuba ukirenge cyanjye kirakubagana cyageze munsi y'icyaho niza abantu bakomeye bakaba aribo batukana se bamwe batukana turabikora nk'inshingano abandi babikora kuko bari committed kuko bazi ko bari mu zindi inshingano zishobora kuba arizo zakomeje rya zina ryabo n'umwanya bafite akita agapeti ka Mitsingi akita ngo ya gapeti gakonje naramubonye bamutumiye mu kiganiro kuri flash umujenerali w'umugabo w'umunyagana uwo muntu akaba ari umuntu utuye ino ahaha bura niyo mpamvu mujya mugira mutya nk'ubu ndi mu bantu hari igihe mba nifitiye ubukene pe urumva nk'ubu narinzi ngo ubwo abantu biyitiriye ku mwene yahudi yazutse ndashaka aho mvumba ariko nta urampamagara ariko ugasanga kubera ko nzi ko nta kindi kibazo mfite usibye ko Yesu ngo ari ku musaraba bamubajije bati bimeze bite ameze nabi akavuga ati mfite inyota wa gatanu mutagatifu n'ubu nyotira twokama niyo mpamvu buriya ku wa gatanu abantu bose baba barimo bakuramo amakote bagera vuba ngo bajye mu gisiminti barebe ko bayizimye ariko ikanga oya se ako nta burushete barya ku gatanu mutagatifu urumva se ndimo ndakubwira ngo muvandimwe ari ku musaraba sinye mwita umubyeyi ko ntabwo nzi uwo yabyaye ari ku musaraba baraza bati mfite inyota kandi agize inyota bamuha divayi we niyo mpamvu ubona umuntu ufite inyota wese yiruka ajya ku kabari ko nta wiruka nka se ajya kuri wasake cyangwa kuri kano yo muri yepiyozimisha buriya buri kintu cyose kigira inkomoko yaravuze ati mfite inyota bamuha divayi niyo mpamvu umuntu avuga ati mfite inyota ati ngurira karahuri aho kugira ngo amungurire ijerekani y'amazi reka twumve umuntu utavubwiye turagaruka hakurya iyi ni iyindi saha yo kwiyubaka wiyagadura
n'amakuru y'imikino akugeraho mu buryo bukunogeye. 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi turi sporo. Ni saa tatu. Iyi ni 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi. Umunota w'ubwenge. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menye unasobanukirwa ibi. Nawe uzitwa umumenyi. Abahanga nanone ntibajya kure y'ibyo ngibyo. Ndetse bemeza ko n'abanyenganda bavumbuye ubwo ubumenyi bwo kwisukari ishobora kubata. Maze bahitamo guhata abantu isukari mu bicuruzwa bitandukanye kugira ngo bigarurire iryo soko. Mu 1970, ibinyampeke Cereal wagereranya na Cornflakes, ubwoko bwabyo butakibaho, Super Orange Crisps zari zikozwe n'isukari iri ku rugero rwa 70% y'ibyari bikoze izo Cornflakes zose. Nubwo izo zacitse, haracyariho izindi nyinshi ku isi nshya. Kumenyereza abana bakiri batoya kurya buri gitondo isukari iri muri izo Cornflakes n'ibindi binyampeke muri rusange ku mubiri wabo, biba ari nk'ihame ko uzakura ushaka isukari. Kandi na mayeri y'inganda kugira ngo aba bakiriya bakiri batoya bazakomeze gukunda isukari kugeza bashaje, nubwo bamwe muri bo twabibonye ko ishobora no kubahitana bataragera mu kigero cyo kwitwa bakuru cyangwa se abasaza. Ibi byashyizwemo imbaraga cyane mu myaka ya za 2000, aho nk'umuhanga witwaga Howard Moskowitz w'Umunyamerika yakoze ubushakashatsi bwari bugamije gushyiraho icyo yise Bliss Point, bise igipimo cy'uruvange rukwiriye mu ngano y'isukari, iy'umunyu n'iy'ibinure fats igomba gushyirwa mu bicuruzwa kugira ngo uburyohe burusheho kwiyongera. Ibyo byamusabye gukora amageragezwa ya formule zirenga 61 ku banywi basaga 400,000, maze birangira ageze ku cyo yifuzaga. Cyanahise gikoreshwa mu gukora formule y'ikinyobwa cyitwaga Cherry Vanilla cyitiriwe Dr. Pepel, cyakunzwe cyane muri Leta Zunze za Amerika no mu Burayi. Icyakora izo publicite zamamaza ibinyobwa bisemburishijwe isukari iri ku kigero cyo kubata abantu, zibisikana n'amaraporo y'impuruza avuga kuri diyabete n'umubyibuho ukabije byahindutse ibyorezo byibasiye isi muri iyi myaka. OMS ivuga ko muri 2012 40,000,000 z'abana bari munsi y'imyaka 5 bari bafite umubyibuho ukabije. Muri rusange umubare w'abafite umubyibuho ukabije wikubye inshuro zirenga 2 mu isi kuva mu 1980. Ibi byorezo byombi, diyabete n'umubyibuho ukabije, bibifashijwemo n'isukari umwe batazira umwicanyi uryoshye, byarangije guhinduka imwe mu mpamvu zikomeye zitwara ubuzima ku isi. Cyakora muri 2014 OMS ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima isa niyagabanyije akarindi, itangaza ko byibuze umuntu atakabaye arenze amagarama 25 y'isukari ku munsi. Bibutse ko ibyitwa imbaraga byose umubiri uba ukeneye n'ubundi ubibona mu cyitwa isukari. Ni ukuvuga ko no mu bindi biribwa cyane cyane ibinyampeke dukuramo ingano runaka ya glucose cyangwa se isukari iza guhindurwamo ubwoko bw'isukari umubiri ukoresha. Iyi sukari twebwe tunywa mu byayi no mu bindi ni ubwoko bwa sucrose. Nubwo bwose ariko OMS yashyizeho icyo kigero cy'amagarama byibuze 25 y'isukari ku munsi, ntibibuza abanyenganda bo kutita kuri ibyo. Icupa rya coca cyangwa se kanete yayo byose biba byifitemo amagarama arenze 35 y'isukari. Uretse na coca, n'izindi nganda zikora ibinyobwa byinshi zirenza ayo magarama y'isukari, kuko bwinshi bw'isukari bwavumbuwe yuko butuma bacuruza byinshi. Cyakora hashyizweho sisiteme hamwe na hamwe ku isi yo gushyira utudomo tw'amabara atandukanye ku bicuruzwa, tugafasha kwerekana ingano y'isukari ibyo binyobwa byifitemo. Gusa ibi ntibyarambye. Abadepite mu Nteko Ishinga Amategeko yo mu bumwe bw'i Burayi nibo bari barahisemo gutegeka inganda gukoresha utwo tudomo turimo agatukura, aka orange ndetse n'ak'icyatsi. Buri kamwe kagombaga kuba kagenewe kwerekana ibicuruzwa birimo isukari nyinshi, akandi kakerekana ibirimo ibinure byinshi, mu gihe akandi ko kerekanaga ibifite umunyu mwinshi. Iyi politike ntiyaraye kabiri. Inganda zishyize hamwe zitanga igisa na ruswa ya miliyaridi y'amayero kugira ngo bafashe ihindura myumvire y'ubuyobozi mu cyo bise lobbying, yari igamije gukuraho ibyo bintu by'utudomo tw'amabara.
babibonaga ko byendaga kubagusha mu gihombo batigeze bagira. Ngiyo miliyaridi y'amayero yabaye ikiguzi cy'ubuzima bw'abanyaburayi ndetse n'ubw'abandi hirya no hino ku isi bagura ibicuruzwa bipakiyemo isukari nkana kugira ngo ibate imibiri yacu igihora iyishaka. Nugerageje kubabuza gushyiramo iyo bifuza, wabyumvise uko babigenza. Uyu ni umunota w'ubwenge, nge ndi Tresor Pierre Chanel. 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi Simply Sports BNB ijwi ryanyu The Real Talk ni ikiganiro iterambere ryanyu riza ku gasongero ka byose. Saa tatu zirenzeho iminota 8 muri studio za BNB FM umwezi uracyadukurikiye mu kiganiro The Real Talk ubasha kudukurikira kuri FM 95 n'ibice bitatu niho twumvikanira. Ariko kandi mu buryo bw'amashuro kuri YouTube ushobora kudukurikira ugatanga ibitekerezo aho ngaho cyangwa ukoresha telefone 0782295 bitakunda kuri telefone ukanyura kuri Facebook, Twitter na Instagram bya BNB FM umwezi hari poste y'ibyo turi kuganiraho. Harya Scove wari wavuze ko nituzakugera ku kijyanye na ningenda z'umukuru w'igihugu uzakoresha ubwenge. Ekada. Urabyihakanye se? Naje gusanga ntafite ubwenge bwo kubivugaho. Gusa ikintu nabonye. Jamaica yakiriwe n'umuntu usutse dread. Sisa neza kabisa. Congo Bras. Cyari igifaransa kigendera. Excellence mon frère. Shansi ga mvuga igifaransa. Uziko nyivuga nanye nkagira ngo namize sarikoze. Uyu munsi noneho ngo ageze mu kirwa. Arya ni bari pa what? Birasaba kubisoma. Si ngiye kwiteranya n'ubutegetsi buriho pe mbisoma nabi. Ubwo nibyo. Gusa kubijyanye n'ingendo z'umukuru w'igihugu urabona ko asa nkaho yubatse arima yateguye afite agenda yo kuvuga ati ndatangirira aha nkomeze ngende kandi bira nibyo bita gutsura umubano akarenge ti isuka ibagara ubumwe nakarenge gusa harimo ibintu bibiri ntabwo nzi umubano w'u Rwanda na Jamaica icyuvuze gusa mu bantu ari magendana kugira ngo turebe misi iyi misi y'ikivuze afite ministri ubanye n'amahanga afite ministri w'imari akagira umuyobozi w'ikigo cy'ubukerarugendo mahoteli madamu Kereya Kamanzi ikigo cy'ubukerarugendo cyangwa cy'iterambere n'ubukerarugendo n'amahoteli n'ibintu byose Rwanda Development Board ntabwo nzi niba ibyo bintu babirya bihiye cyangwa bikonje urumva kuva Zambia abo bantu n'ubundi bari kumwe nawe aho twabonaga abantu barimo gukora mu bwanwa ingwe ako simba beshi. Bibiliya ni igitabo cyanditswe n'umuntu uz'ubwenge nuko bajya bakatubwira ko cyahumetswe n'Imana ariko n'umwanditsi. Ikintu mbikunda nuko ndi umuporoso. Kandi abantu bazi icyo uporoso bivuze. Bibiliya iravuga ngo uwo kubahwa niyubahwe. Uwo kubahwa. Nuko nayizi ko hari abantu batubashywe. Ariko iravuga ngo uwo kubahwa niyubahwe. Muri Zambia ingwe rwose barazagazaga mu bwanwa. Ona ni inyamaswa y'inkazi ariko nayo igera imbere yo kubahwa yubahwa ikamwubaha da mageze ngo nkajya mbaza ntiriya nkenya zari kazi kunje navuze ntiriya nkenya y'ingwe iraziritse cyangwa bayiteye mu tuntu two kuyigira ikumvira zungerera ikabikizungereza aho naho wabonaga ko hari imbaraga muri uru rugendo mu magambo amwe muri izi ruzinduko mu bihugu bitandukanye rwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame harimo ikintu gikomeye gifitanye isano n'ubukerarugendo.
ubukera rugendo ni isoko rinini urwanda rurimo rwubaka noneho kugira ngo ubukera rugendo bugira agaciro nuko Kreya Kamanzi ari mu bitugu bya perezida ari imbere ni utangira ariko Kreya Kamanzi akaza urabona nka kera umuntu yajyaga ajyana n'umubyeyi we ku gasantire wahagera hari abantu bakigira ababyeyi bajya ku gasantire akaganira yabaraho bakamuha akantu k'agacuma cyangwa agacupa aporoso bakaba bicayeho baganira bo badata nta gacupa babaga banywayo yajya cyo akabona ciyeho mbarara mva nko kwiga mpetsa agakapu na kotoni yanjye yankubita amaso namukubita amaso nkiruka njya gusuhuza papa uzi gusanga papa ku gasantire sha byanga bikunda bamanukanaga ikintu cyitwa ikirindazi cy'ingiga papa papa yariciye gasantire cyangwa biswi ubwo rero byaba nyine urumva papa niwe wabaga uri ku gasantire nubwo wabyungukiragamo kari ikirindazi Kreya rero nawe ari bubyungukiremo mu gukora akazi ke neza k'ubukerarugendo kuko papa araba araho ari uganira n'abandi bantu noneho na Kreya akaboneraho kuvuga ukuntu ingagi muri iyi minsi hariya ngo zo zirabyara zirabwagura uko biri kose zirabya none se abantu habayo hariyo first lady yigeze kwita mbazi byimbwa narazoroye n'inka nabaye mu baturanye batunze akingagireka nkundo kurugira imbwa mwari muzoroye muturanye n'abafite inka byo cyumbaze naye ngagiye niwihebe gahunda yagira inka izakugera ubwo mumaze kureka korora imbwa urumva Ikariyo bigeze kera niba ku mugore wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze kwita ayita Mutesi. Bazi na waho. Yo papa. Habaye zitwa Karizo. Hari zitwa iki? Ubwo rero ubwo zitwa amazina y'abantu. Irabyara. Kera rero nawe yikoreje Zambia ati buri bure ubu Mutesi nawe yarabyaye. Ntuzirabyara. Ngo burandi bazatworoza. Oya kungwe nubundi baratworozaho to. Ko nkurikije uburyo nayibonye Kreya arayimanukana. Kandi nari mbizi ko Kreya azazana ingwe mu mujyi. Ingwe y'imfura kuriya. Iriya ngwe y'imfura nari mbizi ko Kreya azayimanukana akayijyana ahandi rebero. Ahandi bita ngo ni kuri RDB. Bahazi kuri rebero. Hari jaride n'ibindi bintu. Icyo nzi nuko rebero hari y'abaturage bari kuvuga ko amatungo ya Kreya abamariye ibigori. Nemyombati zankende abamereye nabigo ntabwo gisarura sinzire nibe ni wenda kandi ziri ya nkende ni muteteri ntizikorwaho ngo zirya zite ego none kuyika urayikanga gusigagara ko ntiwayikubita ngo uyimugaze uyimugaje bakwica ikamodaringa kimbagira abakobwa n'abandi babaga bambaye inkweto ndende batazi kuzigendamo urumva ubukera rugendo muri uru rugendo rwa Perezida wa Repubulika buri imbere mu bintu birimo bihari Minisitiri w'ubanyi n'amahanga birumvikana ni hazamo iby'ubucuruzi n'ubukera rugendo n'ubukungu byanga bikunda Minisitiri w'ubanyi n'amahanga arakiniye urore kuko ni uri buhuza ibyo bihugu nkunda kubona ari nawe waruri bugufi y'amasezerano yose ari busimwa none ni urimo kuyareba Kreya yasinye iby'ubukera rugendo ndarimo areba kugira ngo azabone uko ayabaza avuga ati tubashimira ubufatanye twagiranye ariko se mugeze ingwe zizi Kigali Kreya yazanye ingwe mu mujyi byo mwavuga ngo mwonerwaga n'inkende ibigori buretse ingwe ahubwo zize zibarire n'ihene ariko nyine bazaza dufite ibikorwa bitandukanye kubijyanye buriya nibajije Kongo yo dushobora kuba hari ni hafi abantu bazacuruza baduhaye n'ubutaka hegitari 12,000 niba nibuka neza bwo gukoresha by'igihe kirekire wenda ntikizwe ariko kizwe ni igihe kirekire ariko buryo ni ukweza abari kirekire biba birenze umunsi umwe hegitari harya hegitari 12,000 ubwo ni metero kare zingahe ubwo nandi kugira ngo numve bya birometero kare by'u Rwanda mbigereranye na n'ibiro na zira hegitari harabura gato ngo bibi ntare ebyiri zanyu aha rero nigeze kuganira n'umusaza witwa Professor Maronga atubwira ko abanyarwanda nk'abaturage batazi kubyaza amahirwe izi ngendo n'amasezerano asinywa ariko ni umusaza kandi ngomba kwemera oya ibyo avuga ni ukuri niba uyu munsi
umuntu ajya Jamaica bakamwakira inteko nshinga amategeko imitwe yombi bagaterana speaker w'inteko akavuga jambo bakamukomera amashyi ibintu byose ako kanya umunyarwanda uri hariyo kuye guhita widekarara wahura n'umuntu kwamugutibura nko mu Rwanda iwacu batwemereye guhingura umugi kandi mugira imbuto nziza kofira kaje guseka uyu muntu mukiza ariko ntabwo ari Jamaica eh hara ni Barbados eh yego kuko ubu ni hageze eh ubu ni hageze urumva wabugezeyo ukavuga uti nkanje ndi umunyarwanda mu bigano byawe byose ugatangira kuvuga ukuntu uri umunyarwanda kugira ngo nyine ubugendera kwitike y'indege president yakatishije ajyayo mu gihe batari bagirwa ko yaje erege cyambere giteye utwatsi ikiri umugi se ko wagira imbuto nziza wabwiti hano ko mugira imbuto nziza kandi wacu ko batwemereye kuruhinga ntabwo ruhinga buri wese ikintu nabonye ahantu bazaruhinga hazaba harinda abakomanda ndavuga abanyerondo bakuye mu bisamba bitari ibyo tuzajya tururangura turuforodesha noneho tugiye kujya turukura mu Rwanda turujyana i Bugande ntabwo tuzongera kuva mu Rwanda dupfe kutazarya ngo dusagurire amahanga gusa tuzashyira amahanga byose ntituzarye ngo dusagure amahanga tuzabashyire byose niturye ingendo zo zirahari kandi abantu barimo kwibaza ngo kuki agenda buri munsi niko yateguye kandi byanga bikunda mwibuke tugiye ubundi hari dire ebyiri turakira cogamo kwezi kwa gatandatu ubukera rugendo kere yagomba hano hantu kubyina mu imbere akabyina mu binyuma akabyina mu ku ruhande kuburyo ikintu cyitwa ubukera rugendo cyubakwa kuri revo navuga ngo bitabayeho mu gihe cy'imyaka ishize kuko dutegereje abakiriye hoteli niba yari na rogi barimo baragura amashuka kuburyo nibura nubwo idafite inyenyeri ntigire piscine ntigire ibitangaza ari kuzarara amatazishima zazine nizijya zigwira abakinnyi bacumbitse yo zazindi binyenzi bigwira abakiri ubu bari kubyica binyenzi barabinanguye nabonye yaranagarutse rwose hitop yongeye gukora amezi atatu yarangiye ngira ngo nyamara arengwa ivuga ko bamugiye oya nyine ngiye yira binyenzi biba byaremwe ngo ntabiriyo eh baburyo umuntu yanabizana da eh ariko nyine nuko abanyarwanda muri imfura rega ubukera rugendo burubakwa kubera iyo mpamvu dufite icya kabiri ibi bihugu birimo bivuga igifaransa birakenewe ikigali nk'ukuntu cya gifaransa urabona ubushe narakivugaga aha urya munsi ko wari wakira mukira none ndimo ndakiyogiwa kanuna ni ucunga utaza gusigara muri gisi tugiye kukibamo wowe ntago nasigara no kibagirwe urabizi ko nacyo gikenewe dushaka manda ya kabiri nimuno byumva minisitiri w'ubucuruzi n'inganda mu Rwanda madamu Habyarimana Betty yavuze ko mu gihe isoko rimwe ryanze haba hari option zo gushaka cyangwa ubundi buryo bwo gushaka andi masoko kuba rero ubona u Rwanda hari igihe rwisanga rusigaye rumeze nk'agacuma uri agacuma akagira umuntu umwe nta dirishya bujumurika birafunze Uganda ikaba yaradanangiye nta interest cyangwa exit Kongo ikaba yaranutse urimo urabyumva noneho umuntu w'agacuma ugasigara ari Tanzania byanga bikunda hirya y'agacuma aho gateretse haba hariho ibibindi tugomba no gushakisha mu bibindi niba agacuma kacu umunwa umubyeyi ngo yari yasomye akagwa agashyitse mugabo aramubwira ati genda mu gacuma udushyiriremo aterura akabindi asuka mu gacuma kubera nyine ko yashize inyota akajya acisha ku ruhande araza aho umugabo agacuma katakira mutware mwiza atari ko ntiwabimenya ati ka gacuma n'aka kabindi bibaye mawe nyine birahwanye agacuma kajyamo litiro ebyiri kibindi cyari gifite litiro 20 kandi yasukaga bimeneka kuko yasukaga hasi yabonye ishize mu kibindi agacuma aribwo kuvuze ati byabaye mawe natwe rero ubwo abaturanyi mu gacuma batubereye mawe turimo turashaka ibibindi ku ruhande byanga bikunda kubijyanye n'ubucuruzi u Rwanda murabona iyo habayeho krize turagira ibibazo bikomeye bagomba kuboneka izindi mbaraga ntekereza ko arizo Perezida Kagame arimo ashaka
no kugira ngo ategure ico gamu neza kuko arajya mu bihugu bimwe bizitabira iyi nama zajya bimuvugira handi hantu urebyo mashyi Jamaica yahabwaga yari menshi cyane wabonaga ko abantu bose baseka kuko yafataga ijambo bafite inkuru ziraho kandi ziryoshye hari amafoto yigeze ahererekanwa mu byiciro bitandukanye afite inkuru ari matanga nuko umuntu aba mureba kuri televiziyo mba mbona umuntu wamubonyera yiva ashobora kuba agira inkuru ziryoshye afite inkuru rwose nuko nyine umuyobozi ataba ahantu havugirwa inkuru nk'izacu ariko nabo bafite inkuru ubona abantu bose bamuhanze amaso baseka batembagaye nta wasize na muziki iri hanze cyangwa ikunda afite nka terima akoresha zituma abantu batembagara Jamaica abo muri opposition ya Jamaica bo baravuze bati baguha umudari Pawumuhe nk'ishimo nk'igihembo kuko ari wubasuye se wagira ngo ntabandi babasura ariko ngo yagiye kunamira intwari yabo intwari yabo yaba muri Jamaica nangiye kubivuga mu buryo bw'igisimu birananiye aho nabushobora kuvuga Maroc aba Marocain aba Mozambikani mu Jamaica birananiye yagiye intwari yabo bayita ngo ni Musa w'aba Jamaica Niwe wabambukije inyanja itukura. Musa wa Jamaica. Aha rero barasobanura ibintu byabo neza baramushimira. Ikintu gihari ni ukuvuga ngo ugendimo ndavuga ngo ububanyi n'amahanga ni ishingiro ry'igihugu. Perezida abantu baba mukeneye ku bibazo biri hano ariko biriya biri hanze ni nako kazi ke kurusha kose ko viya wibuna k'imvura amazi yamujyanye. Ibyo ni ibibazo bya gatabazi. Ibibazo bya gatabazi n'abaturage akavuga ati Skovi arananiwe umuha amazi yo kunywa byagenze bita ariko perezida abashaka amaboko n'imbaraga hanze nyirango nta gitangaje kirimo kandi yari amaze n'igihe ariko izi ngendo agiye kugendera rimwe none se hari ubwo azi Kigali ngo asubireyo batwaye ivarisi nini tu ako kimwe cy'ubutaka navuze burya nza umunsi nanjye nageze aho mbaza nzabaza ko hari abanyakenya baduhaye ubutaka Mozambique baduhaye ubutaka Brazza baduhaye ubutaka ubutaka butuweho nabandi buhingwa nande ubwo si twebwe umugani wa Professor Maronga ati ntabwo muzi ko bikubibyaza umusaruro ko biri kose basanga ubutaka buri imifatango ko biri kose kandi ni nyanya turi kugura urabona nka Jamaica iduhaye ubutaka twahita turuhingaho ukajya ruza rweze rutunganyije rujya mu ruganda rukora imiti nako ntuza za Zambia beza ibigori dushobora ubutaka baduhaye gukubitayo minagiri igashyiraho ibigori by'indobanure ifumbire mvaruganda n'imborera ikera ibigori bakajya bapakira byambaye made in Rwanda biva Zambia hakurya hari urabona dufite ikibazo cy'ukuntu abavandimwe batazi guhinga ibirayi dushobora kumanukana Kinigi muri Congo Brazza tukayihinga tukajya tujya kubigurisha byambaye made in Rwanda ariko biva mu butaka twahawe aho ko biri kose ntago leta yapfusha ubutaka tujye tubona n'ubutaka bundi bwahawe abandi banyabihugu mu Rwanda icyo babukora baraza bakabukoraho imishinga ahubwo nuko abariyo batumenyere babukoresha iki Skovi. Ye. Zindi mu ngingo zagarutsweho rero telefone reka manza nitabe BNB aro. Yaba we ubwo iyo ntitabye rero muti ariko ntimutwitaba. Sinzi muye. Izindi ngingo zagarutsweho muri iki cyumwe hari amasezerano. Ubufi ubutumwa abantu utabarangarana. Eh. Tumwa. Abenshi ni ntawo. Arabadukurikiye bari Karongi abadusuhuza hari na Gambaniro Dixon atarava yakomereza i Bugande mu munsi mukuru w'amavuko w'umuhungu abereye se wabo Gambanira aya makuru yakuye uyafite haka none Skovi nguye Gambaniro Dixon ati arava Jamai arava hariya Barbadosi akomereza i Bugande mu munsi mukuru w'amavuko w'umuhungu abereye se wabo cyangwa anko bitewe uko bizaba rero hari umuntu ashobora kuba ari kunzira nawe hari umuntu witwaga uko bizaba
reka tubibare tuba urabona buri buri muntu wese agira ibisazi byo ariko gatinyanye urugendo rwo kuva iyo yagiye ajya Uganda nabagezeyo nzababwira ko agezeyo ariko ibyinzira yanyuzemo shwi ntabwo nshaka kubimenya pe cyokora nk'ubu madam Yolanda nyandikiye ubutumwa bavuga bati niko urugendo rukomeje ntabwo inkuru nayivuga nayicuranga nayicumurya rwose nabakanza nindi gitari ariko bene izi inkuru ashwe nabonye ejo hari abantu bari bakamejeje umuntu yavuze ngo nabakozi b'akarere ka Musanze nashatse kubyandika ariko ndabyonda vuba nti ntabwo ari abakozi ahubwo nabasaba akazi meyari yemerera ko abo bana bazi ikibazo barimo bagishakira igisubizo kumenya ukuntu abo bana baba mu nzu ari batanu b'abakobwa babayeho batyo ngira ngo umunyamakuru w'ikinyamakuru mu rwa gasaba umukanya arabarangije inkuru arasobanura na gatabazi minisita ngira ngo yaravuze ati ikibazo tugiye kugikurikirana tumenye uburyo abo bana baba mu nzu yasenyutse ise ngo yishe nyina baramukatira urumva nyina warashyinguye ise ari muri gereza abana basigara bajya mu miryango bageze aho ngo barava batereka tujye mu nzu iwacu ntabwo ubuze ibyabereye mu miryango bituma abana bose bafata icyemezo cyo kuva hari igihe biba bitameze wenda neza bahageze nyine urumva abana birera bari mu hasi y'imyaka 18 b'abakobwa uburyo bitwara n'ibindi bakeneye uburere mu by'ukuri bamwe ngo bakabatwara mu bigo by'inzererezi mu Kinigi abandi bakagira ati n'ibintu byinshi harimo n'utwite ari kurebya abantu kuri Twitter baje ngo ibyo n'ugushaka gusebya karere kacu niki none se utwite na nabyo ni nyine ntiyatwitiye mwako karere n'ugusebya karere none umuntu yavuze atari kuskova turumva umukozi wa karere yari buvuga iki ariko washyira muri logique ugasanga ntabwo ari umukozi wa karere nta mukozi wa karere wasubiza kuriya ahubwo nabasaba akazi ku karere kugira avuga ati akarere kazajya kabona ndi umuntu mwiza akamvugire nibyo rero nibampabwa n'umunwa abandi bahawe n'amaguru shabava Gisagara bayobora umujyi wa Kigali none muraho gusa buriya niba hari umuntu nkunda urumva tuba twashwanye nimugoroba mu gitoro tuba twakundanye saa saba tuba twuzuzanya urumva ariko impamvu hari ibyo tutumvikanaho nuko turi mu kazi ndi umunyamakuru akaba umuyobozi minisitiri Gatabazi ibi niyo bije bimeneka ari byinshi kugira ngo atange umukiriya avuga ati iki kibazo ngiye kugikurikirana ntabwo yavuga ko agiye gukurikirana ikibazo ngo akijugunye hari umunyamakuru uraho ikibazo nigitanga igisubizo none turongeye tuvuge tuti gifasha uyu murongo ariko wajya ko ukabona abantu baje ubu rero n'uyu muvandimwe ntavuze ngo arava hariya ajya i Bugande ubu hari abagiye kumwadukira bati nk'aho uba muzima bamuhakanye bamuzengereze ariko njye simuhakanyije ariko sinamufasha muri iki gikorwa kugira ngo nibitaba ntazamufatanya bikorwa muri iyi nkuru ubwo nibajyayo ni amahire ubwo nibajyayo ni amahire nahatajyayo nabyo ntacyo bintwaye komeza ingingo yari ikurikiye tugende nyakurikiyeho ni yagarutsweho cyane muri iki cyumweru bamwe barabyemera abandi barabihakana ariko mbere urumva iki gitego ntabwo cyari cyari kubwa rubitira cyemeje nicyo twagiye kiheze cyo nyine nari ndimo nsobanuye mvugo okay. abantu bavuga bati ntabwo cyari igitego undi ati nicyo nubwo arubitire yacyanze amasezerano hagati ya y'Ubwongereza n'u Rwanda yabimukira bava mu bihugu bya Afurika bajya mu Bwongereza bavuga ngo ni arya nabibonye mu Cyongereza Islam Seekers ntabwo mbenya ko bishyira mu Kinyarwanda gusa ni impunzi z'abanyarwanda nabonye Boris Johnson wa ministri w'intebe w'Ubwongereza avuga ngo ni tens of thousands ni impunzi ibinyacumi ziza ibinyagihumbi ni impunzi ibihumbi zizaza mu binyacumi bishatse kuvuga ngo uko bakurikira uko imyaka iza hari abazajya bagenda baza ngo ni ngiye ariko wese afite uko yabyumva ariko ngiye nuko nabyumvise uyu munsi baraje ejo bundi bazaza ariko harimo n'agafaranga katubanze twumva iby'aya masezerano ko Dr. Vincent Biruta yasobanura nyuma turaza kumva bamwe mu bayakana harimo ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije abo muri Green Party buriya yabuze kujya kureba imigezi dutwara itumariye imyaka araho araburana n'Abongereza ikintu yatubwiye ni kimwe mpari mpibereye urumva ko nanjye naje mu nkuru yaravuze ati aya mazi atemba murayareba aya yose
ndayazamuranya kubita imisozi musezerera amapfa musezerere gusuhuka kije kandi yabivugaga bifite hamakuru kuri buka muri za 2016 na 5 za Kayonza na Rwamagana barasuhutse ngo kuberenza ababwiye yagiye arabwira ati nimwicare aya mazi ngiye kuyazamura ariko yari yabwiye ngo naramuka toka wa president none ntiyamubaye kose hari kibazo afite ntari muri guverinoma se nta oya da hari mu nteko ntabwo aba muri guverinoma hariya ariko buriya ngo abaye president inkuru yakaza amaronde inkuba ntizi kubita abaturage Nyabarongo iri ureba ya urubogobogo urumva bugesera Nyabarongo yose yakuhira imigezi urumva mu mutara karangazi hari hacika ikiyaga uriya mugabo nisi gusa ikiza cye ni nk'ukuntu wajya bavuga ngo umwami nagaruka kandi ubwo umwami bavuga arapfa akazuka umuntu upfa ryo se buri mwaka kandi agapfa buri mwaka Murabizi ko hari ikibazo gisanzwe kiriho kijyanye n'abimukira banyura mu nzira zitemewe benshi bakagenda banyuze mu nzira z'abacuruza bashaka inyungu zabo ni babandi mujya mwumva bapfiriye mu nyanja bashaka kwambuka abandi ugasanga bari mu bigo ahantu ibihugu bidashobora kubakira kandi ubona ahejo habo hatagaragara neza u Rwanda rero dushingiye ku mateka yacu nabivuze igihugu cyacu kigizwe n'abantu benshi banyuze muri ubu buzima bw'impunzi bagize igihe batari bafite igihugu kibemera kandi mu mateka yacu nanone twakiriye impunzi nyinshi mu bihe bitandukanye n'uyu munsi dufite impunzi igera ku 130 zituruka muri Kongo zimwe zindi Burundi ndetse dufite n'abaturutse Afghanistan dufite n'abandi bashakaga bari baragiye muri zo gahunda zo gushaka kwambuka bajya ku mugabane w'i Burayi ariko bahera muri Libya bafatwa nabi cyane baratotezwa nabo muzi ku Rwanda twagiye tubakira dufite ikigo tubakira migashora kandi bigenda neza ibyo byose rero byatumye dutekereza ko hari icyo dukwiye gukora kubirebana n'iki kibazo cyabimukira bagenda banyura mu nzira zitemewe bigashyira ubuzima bwabo mu kaga kandi ugasanga abo bifitiye akamaro cyane ari abafite ibintu by'ubucuruzi bijyanye no gutwara abo bantu mu nzira zitemewe ibyo byose rero byatumye dutekereza ko dukwiye kugira icyo dukora hari uburyo bumwe twashoboraga kubirebera tukabona abantu bapfa abandi bari mu bigo biri aho ngaho bakamaramo imyaka ariko dutekereza ko niba n'amategeko mpuzamahanga ariho nibishingirwaho bitandukanye gahunda nziza tuvuga ko impunzi zigomba gufatwa ko abimukira bagomba gufatwa ibyo byose ni byiza ariko ntabwo bikora nta gisubizo bitanga uyu munsi rero icyo twiyemeje ni gukorana n'ibihugu bimwe birimo igihugu cy'Ubwongereza kugira ngo turebe niba hari ubundi buryo twagira uruhare mu gukemura kira kibazo cyabimukira banyura mu nzira zitemewe mu gukora ibi ngibi tuzubahiriza amategeko mpuzamahanga yose n'amasezerano ibihugu byacu byashyizeho umukono kandi ariko dutangire gutekereza ubundi buryo bwakoreshwa kugira ngo kira kibazo gikemuke amateka yacu rero igihugu cyacu n'amahame tugenderaho byose byashingiweho kugira ngo dutange umusanzu wacu mu kureba uburyo iki kibazo cyakemuka cyangwa se nibura kikagabanya ubukana nitubikora bikagenda neza turizera ko n'ibindi bihugu bishobora kuzarebera kuri iyi gahunda nabo bakagira icyo bakora ikindi kandi ni gahunda ntabwo ari guterura abantu ngo bavane mu Bwongereza baze babashyire hano gusa birangiriraho ni gahunda y'imyaka 5 mu gutangira tuzakura no ku buryo bariya abantu niba banagumye aha ngaha babashe gufashwa kubona imirimo binyuze kubanza guhabwa ibyangombwa bijyanye n'ubumenyi ngiro kugira ngo babashe kugira ubuzima muri iki gihugu kandi ariko banafashwe no kugira aho batura kuvuzwa n'ibindi ibyo byose byarateganyijwe kandi muri iyo gahunda tuzajya dukomeza tunaganira tureba niba hari ibyo twanoza ariko dutangire kugira icyo dukora Ariko kandi impunzi zitangiye mu Rwanda zahungiye aha
Ntabwo zawuje mu Rwanda. Ubwo ngo izamaze gufata inshingano zawo kaza kuwamo zitegerewe mu Rwanda. Nta muntu ugenera. Sabona ko ari uko amfata inshingano zawo, twese dufite inshingano, mu gihugu cyasinywe muri Nations Unies. Ubwo ngo abonye zawo gufata inshingano zawo kugira ngo inshingano zawo zi u Rwanda. Kubera ko urugo rwango rwongeye kuduha amafaranga ngo tukoreshe inshingano zawo, ntabwo ari byo. Ahubwo bacire abantu baciye iwabo, nk'uko natwe twacira baje hano mu Rwanda. Ibyo bivuze nicyo cya mbere, kuko ntabwo twarusha ubunini. Igihugu cy'Ubwongereza ni kinini kurusha u Rwanda. Igihugu cy'Ubwongereza kirakize kurusha u Rwanda. So ntabwo wavuga ngo muce cyananiwe ngo nicyo tujye kwikorera umutwaro wacu. Icya kabiri urebye aya masezerano ukuntu avugwa, ni ukuvuga ngo abantu bazaza n'ubundi ni abantu bo gutura mu Rwanda. Icyo bita imigirana abantu bimucira nyine baba baje kwimukira mu Rwanda. Baraza bakabigisha ururimi, bakabigisha imyuga, bakabaha akazi, nyine bagashaka n'abagore, bagashaka n'ubutaka, bagahinga, bakubaka nyine. Ni ngo urebye n'abaza bakomokaho mu myaka 2023 imbere, ni ukuvuga ngo ushobora kubona ko ushobora kuvuga ngo ni bakeya ariko bazaba benshi cyane kurushaho. Kandi si u Rwanda ko tutari igihugu cya mbere muri Afurika, tutifite amashuri mu bihugu byose, ni ukuvuga ngo tuba igihugu cya mbere, tuba cyane muri Afurika mu kibazo cyose. Bivuze yuko mu by'ukuri n'ubundi dusanzwe turwayeho dukoranye, ubutaka dufite ntabwo buhagije, imitungo kamere dufite ntabwo buhagije, kuko turi benshi. Niyo mpamvu u Rwanda imaze iminsi tukangurira kubyara abacye dushoboye kurera. None se niba tukangurira kubyara abacye dushoboye kurera, tukaba tujya kwakira abandi nabo badafite aho bazajya, urumva ko atari ikonje ibyo mutwara ku wundi mutwaro. Tukumva yuko bidakwiye abo bantu reka ngo nize igomba kubakira nk'uko yabishyize nihohereza mu Rwanda. Honorable Frank, byaba bivuze ko Ubwongereza buri kwihunza umuzigo w'impunzi zikawegeka ku Ubwongereza bukawegeka ku Rwanda. Cyane rwose, kuko rero abantu basigaye bashyize za politike z'abantu b'abafishite cyane, kandi abirabura abantu barabubanga iki cyose, kubera ibyo bintu bakaba bakaba bagufata umutwaro wabo bagushyira kuri twebwe. Kandi umutwaro ni uwabo nk'uko n'ubundi natwe twakira abavuye ko bamwe buravuye bose twabakira. Ariko ariko ntabwo bavuga ngo twebwe ntitwarusha Ubwongereza ubunini cyangwa twarusha ubukire ngo twikorere umutwaro wabo. Abo bantu rero bari kuba bashatse kuza mu Rwanda, bari kuba baraje, ntabwo bashatse kuza mu Rwanda. Niba bahurira mu Rwanda ntabwo bazabyishimira kuko ntabwo ariyo bashatse. Bagiye hariya, bagiye no mu mazi, bamwe baremera barapfa bakana amafaranga yabo kugira ngo bagere hariya, kuko nibo bashaka kujya. Rero uko bakora, izo ni politike mbi zimaze iminsi zihari, abantu badashaka gukoresha inshingano zabo rwose, ntabwo tugendera. Kandi ngira ngo niba mwabibonye, n'umuryango w'abibumbye ushinze impunzi, yego amasezerano nkariya yaherukaga ku zindi mpunzi zabo z'abanyaribya cyangwa iz'abanyafuganistani harimo havuga ko baba bari mu Rwanda nka transit barindiriye kujya mu bindi bihugu, ariko umuntu yakibaza niba ari umuti wo gukemura ikibazo cy'ubuhunzi ku mugabane wa Afurika. Atandukanye abari bya na Afuganistani atandukanye abari bya na abantu bari batarahungiye mu Rwanda bari bashaka kujya i Burayi, bageze muri Libya barafungwa, aburaho bagiye batangira gufungwa bafatwa nayo bahindurwa abacakara. U Rwanda rwagiye kubatabara, ibyo rwose twarabyemeye cyane kandi twarabishimiye u Rwanda ko rwagiye gutabara impunzi zari muri Libya zabo zifite na rugo. Nubwo biratandukanye kandi zigeze hano ntabwo ziza gutura, n'ubundi barazifasha zikakomeza zikajya ahandi. Urumva? Naho ziriya zizava mu Bwongereza ntabwo zije kujya ahandi, zizaguma hano mu Rwanda, urumva ko bitandukanye. Zombi zizaba barabimukiye na muri transit. Nabo ba Afuganistani ni transit baba bashaka kujya ahandi. Urumva ho nta kibazo. Ariko hari abari Israel yashatse gutanga mu Rwanda ariko murabizi ko twabyamaganye icyo gice. Batazirikana kuri bike n'ahantu hose tubyamagana ko atari byo. Abo muri Israel ndetse n'abo muri Denmark bari bashatse kubikora rero twarabyamaganye. Ikiba ni ibi bwongereza ntabwo ari byo rwose. Ibintu byose wumva ko bitandukanye n'ibya Libya na Afghanistan. Yego. Muratekereza ko byagira aba bantu baramutse baje n'abandi bazakurikiraho nk'uko Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza yabivugaga, muratekereza ko bizagira ngaruka ki ku mibereho myiza y'umunyarwanda wari usanzwe? Naje ndagufite abantu mu kanya kubera ko dufite ubutaka natwe tubuhagije kuko tuba igihugu gituwe cyane muri Afurika kurusha ibindi bihugu byose. Urumva mu Rwanda ibyo birazwi ntabwo ari ibintu ntabwo ari guhimbarana ibintu byinshi. Natwe leta imaze iminsi dukangurira yuko tutagomba kubyara abana benshi, urabyumva? Dufite aho bazatura ndetse bamaze iminsi dukangurira abantu bazajya tubaka amazu ajya hejuru kuko ntabwo dufite aho twubaka. Noneho urumva ujya kuzana abandi bantu bazaruruka hano mu Rwanda bo bazatura he? Ni ugushyira stress ku gihugu abanyarwanda usanga bizavamo ivangaro n'ibindi byose kubera ko abantu bazaba benshi bazigera mu miryango n'ibindi byose ari nayo mazi abura n'inkwi zibure n'ubundi abantu tuba bafite ikibazo cyo gucana n'isaga zizazamuka n'izo zijya zizamuka kurushaho kuko turi benshi babikeneye kandi bidahari.
mwaba muri mu kwanga kwiza impunzi urwanda ruzakira mwaba muri ku ruhande rumwe nababona ko urwanda narwo rufite izindi impunzi z'abanyarwanda bagenda bavuga ko ari impunzi za politike bityo ko rwakira impunzi rufite nabo urwazo none aya masezerano ko ngira ngo yamaze gusingwa mu gihe nta kiri buhinduke murarenza iki docteur nka green party yerekana ibyo afite ni wowe wunguka byihuse n'abakiriya bakamwiyumvamo BNB FM umwezi amarembo arafunguye bacuruzi inganda ibigo bya leta n'ibyo bikorera ukwamamaza kuri BNB FM umwezi biroroshye tugane mu kabuga ka Nyarutarama mu nyubako ndende isumba izindi ya KL House cyangwa duhamagare kuri 0783 88 888 amamaza na BNB FM umwezi Wagura ubucuruzi bwawe BNB ijwi ryanyu The Real Talk ni ikiganiro iterambere ryanyu riza ku gasongero ka byose saa tatu zirenzeho iminota 44 muri studio za BNB FM umwezi muracyari kumwe natwe mu kiganiro The Real Talk turakirangiza saa yine kuri izi ngingo zose turi kuganiraho ibitekerezo byawe turabyakira telefone iri ku murongo 0782 29 95 cyangwa se uce kuri Twitter Instagram na Facebook BNB allo allo jenata mwaramutseho yego ye birashoboka ko abaturage b'u Rwanda bashaka kujya gutura mu bwoko bw'ubwo butaka igihugu kiba cyahawe umbaze nkubaze mugabo y'ibiri mugabo umbaze nkubaze Nibyumva uhore? Yego, yego sko. Nibyumva uhore yewe? Eh, nibyumva mu mafusa. Eh, wirirwe. Nzi ko cyangwa se depresi tukaje kwitura tukaguhinga yo izo mvange wavugaga. Ariko sinakubwiye kantu hose uzavuga amafaranga papa mesa azaza. Arimo aramena namatwi kubera urusaku rwa moto z'ubugari. Nawe sko. Eh. Kwera. Karame. Kugira ngo ugare cy'amwarimu mwarimu nasanze mu murenganyo. Uya mwarimu na amateka zigisha nayanditse nayo zategekwa hari amateka mwarimu yifite ku gitutsi. Hari nayo iyo gushaka ubona zigisha yaye. Oya arigisha amateka y'ukuri ahari kandi yanditse. Umwarimu yigisha ukuri kw'ibihari kandi byanditse. Niko yabaye. Yamukene. Umwarimu ni umushakashatsi mu buzima bwe bwa buri munsi ategetswe kuba ari umushakashatsi mu buzima bwa buri munsi ibyo azigisha rero ntabwo ari ibyo azakora mu mutima wese niyo mpamvu navuze ngo nibanze ibe science narangiza kuba nimara kuba science yigisha ibihariya afite ubumenyi bwasuzumwe kandi iyo ngingo ntabwo ariyo tuganira atabizanye amaranga mutima kandi papa Messi nawe aha ngaha rero hari amasezerano yasinywe hagati ya leta ya London n'u Rwanda ikintu abantu bagomba kumenya igihugu gifite ubudahangarwa guhitamo gukora kwemera uwo bagirana amasezerano cyangwa uwo batayagirana kandi buri gihugu cyose kireba inyungu zacyo nako kandi ariko ubishyizemo akaba atari sawa cyane ariko kamera kuri minisitiri w'ububanyi n'amahanga Minisitiri Vincent icyo yakoze cyo gusinya amasezerano kwizi impunzi zigomba kuza reka tubanze tubirebero niyo irimo iravuga ngo iki mu masezerano ibi bihugu byose bisinya ubwongereza cyangwa u Rwanda
bafite ububasha bwo kwakira impunzi ariko ntibafite ububasha bwo gutwara impunzi ahidashaka kujya leta zombi se buri leta ku masezerano basinya ya mpunzi amahanga yo kwakira impunzi no kuzibungabunga nta bafitegetswe kwakira impunzi urimo urabyumva ariko itegeko ribabuza gutwara impunzi ahidashaka kujya cyangwa kuyisubiza mu gihugu yahunze ari nayo mpamvu ubona abantu bahunze nko muri Kongo babazanye ibyumba icumbi babandi binjiriye za Rubavu hose bakabafata bakabajyana Karongi ntago baturiye umupaka w'igihugu bahunze nabariye buriya bamahama muri Ngoma baturiye Tanzania ntibaturiye Burundi ntabwo buriya babashyiri Bugesera ntabwo amasezerano n'umuzamahanga byemereye ku kwakira impunzi no kuzibungabunga ntabwo bemera gusubiza impunzi aho yavuye ariko ntibemera no kuyitwara ahidashaka ariko abantu bayumve neza ariko ibi bihugu byose nk'ibituye ku butaka nyirango Frank warasobanuye ati za Libya zo bari abantu babuze aho bagana kubera umutima mwiza rero n'urukundo igihugu ahamise ninjira mu nkuru cyacu nk'u Rwanda murabyumva two tuza agaciro k'umuntu n'ubuhunzi tuzi cy'ubuhunzi bisobanuye tuzi kubabara no kubaho nabi icyo bivuga mu gihe dufite uruhu rw'urukwavu twe tuzemera rwisasire barindwe nyuma mu Imana ahantu nibatampa akazi n'iri jambo mvuze genda menya ko nzapfa nta muntu nkoresheje umva hantu buryo ndimo nsobanura neza ibikorwa bya guverinoma y'ubumwe urukwavu dufite mujya mwumva imvugo Habyarimana wari perezida w'u Rwanda avuga ati igihugu cyaruzuye mu nziza abanyarwanda ziri hanze ntago mufite aho mujya cya gihugu bavuga ko cyuzuye amarembo arakinguye twaciye ubuhunzi ku banyarwanda cyo ni igihugu cyacu nyamara Frank nibyo asubiye mu ndi mu nkuru amarembo arakinguye igihugu cyacu kibakire nta munyarwanda n'umwe wemerewe kwitwa impunzi ntawe atashye ngo bamusubizeyo uriyo yabihisemo icya gihugu bavuga ngo kiruzuye kiradendeje ntawe wakongeramo ahubwo ubu kiracagase biri kundiba niyo mpamvu tuzakira impunzi ziva mu Bwongereza n'ibindi bihugu bihumbi n'ibihumbi byabo bivuye mu Bwongereza abimukira n'impunzi n'abantu babiri barasa nabake babakiriye bombi hara bari mari babiri hari urumva byivanze abimukira n'impunzi uwimuka ni umuntu usizi wabo nta ntambara ari ariko akumva yimutse agatura mu Bwongereza yabona ubuzima nimo urabyumva uhunga inyuma byaturikaga nta yandi mahitamo yarashigara rusibye kwiruka nta nubwo yagiye kwiruka ntafata ntategura icyerekezo ariko aravuga ati ningeraho wenda ndaba ngiye iki kintu kivuze kire Jonathan ibyo Frank avuga nibyo ariko sibyo ntagira umuntu uza gukata akantu kamwe nibyo ariko sibyo kubera ko Frank aravuga ati igihugu cyacu kirasaba abantu ko babyara bo bashoboye kurera kuko bamaze kuretse gute kurera muco murongo babyara bo bashoboye kurera none izi mpunzi n'abimukira ziva mu Bwongereza leta y'Ubwongereza izaziturerera gute izarera bizanye nibo mvuga ariko wibuke aba bantu bazabyara nyine imyaka bazaburetse gato izaturerera ntabwo izarera niba baje ari miliyoni bakabyara bakaba ebyiri izabaturerera ariko amafaranga bavuze wayumvise miliyari ijana na mirongo itandatu umwanditsi w'igitabo icyiciro cya mbere nicyo zije zihetse umwanditsi w'igitabo cya Bibiliya arandika ngo Yuda bamukubita ibiceri mirongo ye ibyahumetswe byera ibindi byose ndabyemera mu byose bamukubita ibiceri mirongo ye urimo urabyumva arababwira tuwo nsoma niwe ndiwe nabo diro ndayikina ubwo rero abantu baje twe turasabwa kubyara abo dushoboye kurera none abo tudashoboye kurera abo izo mpunzi n'abimukira abongereza bagiye kuba turerera muravunika mushaka kandi amafaranga bazanye yo kubatunga no kubagaburira
azarema isoko agura inyanya nyabugogo kandi wowe uzazicuruza nawe uzagurisha muri aba bantu baje harimo abantu bizi ibintu bya IT ibindi baranabikomereza mu Rwanda abatarabyize baratibete bigisha ubwo ni hahiye kandi nowe mwari muzigisha izi faranga zitayingiye mu mfuka wako sasa rero Dr. Franka hapa siwezi kujua hii shida. Ni shida gani rero? Ni problemu serie. Kuberako iyi probleme warayireba mu buryo bwo kutabasha kurira. Ariko aba bana bavutse bafite umubyeyi bafite se na nyina na nyirasenge na nyirakuru. Mwe murabyumva? Nta nubwo azasohoka ku rutonde rwa VIP. Ngo dufite ubwoba ko bagiye kugabana VIP yacu. Soarte Hasana kakubaza. Mumbarize. Hasana rakubaza. Ariko Rwanda rwananiwe no gukemura ibibazo rufite rw'impunzi z'abanyarwanda hirya no hino ku isi ubu mufite ubushobozi bwo kwakira icyo bananiwe icyo gisubizo n'ubwongereza icyo gisubizo ngiye kukimusubiza neza kandi nkanje Scovia mpamanya n'umutima wanje urumva nama ehe noneho kandi hano ngiye kumusubiza ndimo ntekereza neza hajaga mvuye ku muhanda nicaye mu office ku ntebe yiriya mike ehe bayibona yiba yikaragamo ndayireba ubu ndatangiye okay mu Rwanda dufite iteka itangazo bamenyesheje Roniko nta munyarwanda numwe ukitwa impunzi umuntu uri mu gihugu yagiyemo ntategetswe gutaha mu gihe afite ibyo akorayo niyandikishe kuri ambasade bamukubite passport niranga muntu ubundi atenga mari Sibyo? Ariko babitinyamo ko nimuha passport n'ubundi muzakomeza kubagenga no kubagenzura. None se umuturage w'ikigenyo udashaka kugengwa n'igihugu cye baragira ngo tumukoze iki? Bafite ibyo bahunga. Nubona umuntu yiruka. Sibyo? Haba hari ibintu bibiri. Hari irya siza kose. Haba hari ibintu bibiri. Hari icyo ahunga, hari icyo yiruka asanga. Sibyo? Abari bafite icyo biruka basanga baravuze bati ubuhunzi buracitse niki bihugu byose bidekaraye ko abanyarwanda batuye aha mujye kuri za ambasade zanyu babahiranga muntu na passport babandike nk'abanyagihugu bikindi gihugu mutuye muri iki gihugu abantu bajyayo abona abirukaga bafite icyo basanga abirukaga bafite icyo bahunga ntabwo bari bujyayo abona bo tuvuga ngo babuje kuza se ashwi None se baragira ngo bagire bate ko batazasiga ikibirukamo. Babagire bate. Ko buryo uri fresh. Abo bantu no bameze batyo. Abo bantu ntago bitwa impunzi. Baratubiye ko ibintu giye kubivuga uri fresh. Ko buryo uri fresh. Abo bantu ntago bitwa impunzi. Umuntu iyo yiswe impunzi ya politike aba yahisemo kurwana iyo ntambara ya politike. Niba atarayitsinda kuko aba baturage bagiye kwakirwa bava mu Bwongereza ntabwo ari impunzi za politiki nabahunze ubukene na none bagize imana babonye so babyara muri batisimu witwa ubwongereza babona nyirasenge ugiye kubagaburira witwa u Rwanda urimo urabyumva umugabo w'ibyari umwana mwitugira shebuje unda akamwita ngira umuhatse unda akagira ubugiri wabo urumva aba bantu rero ubwi wabo habuze bakaba babonye Shebuja hakaba babomwohereje Kigali kwa Matayo bitwaye gahore kana kiri telefone mwaramutseho mwaramutse bakeye bwakeye umuntu wagumye kuwinja binandikihangana nashakaga kubabaza ese zo munzi mu Rwanda ikintu tuzakura mu nyungu nihe nyungu tuzakura kuri izo munzi nayo mafaranga bagiye kuzihereza zikaza akaza zerekeje washoje oya ntabwo nashoje komeza ndetse ko twumva mu Rwanda harimo abatumva badafite aho kuba aho gutura kandi y'impunzi zije gutyo zo niba zibona ahantu ho gutura zikabaho neza tukumva hano hanze harimo abanyarwanda babayeho nabi ugasanga za mpunzi zibayeho neza kurusha bene gihugu ni ukubera iki batamanza bita ku bene gihugu baba bababaye ngo n'izo mpunzi zizabe ziza ko
nibyo bihugu bibafite babifite ubushobozi kuturusha na aho nago twaba dukurikira inyungu y'amafaranga tuzakura kuri izo munzi tukirengagiza abanyagihugu utaragenda mu ijambo ryawe uragira uti inyungu bazakura kuri izo mpunzi igihugu iyo gifite inyungu hunguka nde subiza ese subiza ikibazo cyane subirira amasore ntabwo numvise neza ndagira nti uvuze ko igihugu gishobora gukurikira inyungu zikomoka kuri izo mpunzi ikibazo cyanjye kikagira kiti iyo igihugu cyungutse abanyagihugu ntacyo bunguka haba hungutse nde abanyagihugu harimo bunguka harimo n'abasomberamo nibaza ko umuturage w'igihugu udafite ahantu ho kuba n'umubwisizo mu nzu zinshi azabyungukiramo we araranyagirwa adafite aho kuba hanyuma impunzi zitaje se bwo ararara mu nzu ahubwo nibaza ko imbaraga tuba dushyira mu gufata muri izo mpunzi tugafataho kuzubakira ziraba nubwo amafaranga aza ziherekeje twagafasha yandi make yacu dufite hari ubwo wamenya amakuru ko amafaranga make se ava hari amafaranga make bakubwiye ko leta ishyira ku mpunzi none uko avuga utayakadufashije bayashyiriye impunzi bafite inyungu winde kuko harimo n'abenegihugu baba bababaye sawa reka tugaruke mu kanya ariko nimbavuze ko isaha nitugereyeho yatugereyeho nimbavuze ko hari abaturage bamwe bunguka wagiye muri abo bamwe erigana nta nubwo wenda reka kuko amasaha ageze tubanze twamamaze tununge hari umunota w'ubwenge kandi turi bugaruke twari dukwiye kugaruka kuko dushoje ikintu gihari ni ukumenya ngo impunzi iyo zije mu gihugu leta yazakiriye n'izitunga oya batungwa na Roni n'icyo gihugu cy'Abongereza kiri buza nabo nibo bazatunga abo bantu ariko aje twumvise akanyuza ahangaha izo mpunzi zino za HCR bari kuvuga ko bari kubona ibihumbi bitatu abandi bati ni birindwi ariko ababibona bose ni leta zabohereje yatanga ni Roni yatanga nta ngengo y'imari muri leta y'u Rwanda cyangwa y'ikindi gihugu igenewe impunzi ariko hari inkuru zagiye zivugwa ku baturage baturana inkambi bari kuvuga ko bari kwibwa n'abo muri izo nkambi kuko bakennye abandi bagasabiriza ibyo ni ukwiba ibyo ni ugusabiriza kandi abantu mujye mukuno iyo wakiriye umushyitsi ubundi ndashye ku mufuka wanjye w'umuceri ndi guha umuntu waje wanjye kubera ko Imana yarambwiye ngo kubera waguze ikiro cy'umuceri umuntu naza umuhe iyo mvuze ku mufuka iyo mfashe ku mufuka wanjye w'umuceri nkadahira impunzi yarije gusaba ivuga ngo mu nkambi ntibakitwitayeho baduhumbi bitatu ubuhombye kuko se hanyuma umuhungu wawe yakora muri HCR ari ushinzwe kupima ibiro n'ibishyimbo babaha bakamuhemba ubuhombye cyangwa ubahungutse ntibahemba amadolari se nurumva se atabari mu mayero nyine urumva ngo hari mwireba uruhande rumwe gusa uyu uvuga ngo abaturage ntibafite amazu yo kubamo n'abandi nta ngengo y'imari ya leta yagenye yo kubakira abatishoboye bari bwubakiremo impunzi uriya mwana aravuka yizaniye n'impetso n'igikoma na nyina umubyara arahembwa ku mafaranga atari ingengo y'imari njyewe icyo nemera iriya diri irakoze ariko uratuzi iriya diri ikoze neza kandi mureke twakira impunzi urumva kandi impunzi aho zaziye hari umuturage waryamaga ku gitanda bakaba bari kumubyiga ninde saro yiwawe hari uwayigezemo ukaba ugutse sinyakwiriwe ngira ngo na Frank ikibazo afite nabanza amenye aba bana bavutse bazarirwa nande namara kumenya ko impunzi zifite uzitunga atari leta y'u Rwanda hanyuma agaruka avuge ku bibazo by'abaturage anagaragazaho ingengo y'imari ivu nareke ku bantu abantu bazanye n'amafaranga uziko abana twese tugiye tubyara ubwo nabashyitsi bahirerega mu kinyarwanda si byo se baje bizaniye n'impamba uziko umukobwa yagiye atwaye akantu kwa King James n'ubu aracyamuririmo kuko ngo yaje yizaniye amazimano ntiyamusabye kunywa kitahire murabeho mugira amahoro duhuriye ku muhanda nk'ibisanzwe mugira amahoro na Pascal nziza eh